se cyane nobre au fait nari ntago nari mpari nibwo nkigaruka kuri internet ariko ndashaka kubabwira ikintu kimwe you guys ngewe nje ngeze mu rugo mfunguye sanga record ngo niko jihango mwatse mwaratukanye kugeza naho mutuka umubyeyi wa The Ben you guys ibintu mumaze gukora murakabije alors mujye mu biganiro byanjye byose nakoze mujye mu ma space cyangwa ama live yose nakoze amazima nta hantu mu buzima bwanjye sinshobora gufata ibintu bijyanye n'umubyeyi noneho nkuriya witahiye noneho n'umwana utaruzuza imyaka 18 ngombe namushyira mu nkuru zanjye mubigende murebe mfite umutima ntago mfite ibihaha icyo mubanze mucyumve nabonye hari abihaye namwe bari kuvuga ngo bari gushaka gutuka abantu hano ngo kuri ngo kuma Twitter ngo bakora ama space ngo hatahiwe jihad n'abandi ngo bahere kuri Godfather you guys nje nta muntu wamfunguriye Twitter nta numuntu ngurira internet please ntihazagira unyoberaho sasa rero kuri ibi bintu njyewe ndababwiza ukuri social media utayizara yibarirwa bamwe bayizamo bicuritse batazi ibyo bagiyemo umuntu agaturuka ikantarange umuntu akabyuka ngo agiye muri social media izi mikoro tuvugiraho zimeze nka kinubi iri yihonda mabuye imeze nk'inkoti cyajije impande zose zino mikoro nizo zibakoraho nizo zidukoraho hanyuma ibintu uzi yuko yago muvuga gutyo yago ntago yigeze abura ubutabera you guys nanjye ubwanjye undenganyije najya kukurega sibyo dufite ubuyobozi byanze hamwe wajya nahandi byanze hamwe wajya nahandi kwitwaza ngo ahunza abantu ariko nobre muricara mu gatagatifu z'icyo kintu ukambwira ngo ndaguhunze kweri mu byukuri ibyo bintu bibaho mureke kwiteranya ibintu sibyo nimushyire nimusasi nzobe no kuvuga ngo baramwatatse mugende mubare ahubwo hano njyewe ikibazo gihari ikintu cyanjye mvuga ibintu biri hanze nk'uko nabibabwiye ejo bundi hamaze gusohoka video yanjye abantu babigize nk'ikibazo gisi ikibazo kuri njye kuko ntibinandeba kubera yuko sijye wayishyize hanze uwayishyize hanze niwe bireba uzi yuko ngiye no kurega ntarega yago narega uwayirikodinze uzi yuko ari umuntu akurikiza n'amategeko narega uwayirikodinze ntabwo nubwo narega yago turumvikana kandi iriya video nta kibazo inanteye rwose pe munabyumva nimba hari umuntu noneho rero mureke mbabwirane imbaraga zanjye nkeya ziri rero mbibabwiza ukuri imbaraga zanjye nkeya ziba kuri mama wanjye gusa wenyine niho nje naje muri social media nizanye mwari bwabone postinga mama wanjye mwari bwabibone nuko se nashobora kumupostinga nk'abandi naje muri social media nizanye ariko mbabwiza ukuri ibyo muzakora byose gye muzanyatake naje nje uzanyataka nzamwataka uzambera ifura nzamubera ifura nzirinda gukora ibigize icyaha kuva natangira kano kazi nta munsi n'umwe inzego ngo nisobanure ku kiganiro nakoze never nta na rimwe ibyo mbanze bibabwire ikiganiro cyo kuri YouTube mugende mu kirere buretse ese ko musakuza sibyo noneho rero mbabwiza ukuri njyewe jihad hano ndi njyewe uzanya atakazanya atake ubusembabaze ubu ibintu by'amavideo bya bitaragize ikintu bintwara ibindi bintu bikagira ikintu bintwara koko ariko mbabwire ikintu kimwe cyonyine muzumva ku buryo ushobora no kujya hariya nkarira mu buzima bwanjye nta kintu gishobora no kundiza sinyiza ariko imbaraga zanjye nke ziri kuri mama wanjye mama wanjye n'imbaraga zanjye niho nzaza nkanarira ku buryo nanjye nanakwihorera mu buryo bumwe cyangwa ubundi umva niyo nawe nyoko yaba yarapfuye watatse mama wanjye najya kumva ye nkayivugiraho you guys icyo nicyo kintu cyo ngomba kubabwira kuko nakora igishoboka cyose kugira nanjye nkwereke nkwemeze niho hantu nshobora kwemereza umuntu n'ahaye amagambo tuvuga mukurikirana ibiganiro byanjye yabu uyu nguyu yabu yagiye ashyira hanze ubutayu yirengagije ko
mfite ama video ye yafasha abana b'abakobwa ariko mfite ntabwo nashobora gukora ibigize icyaha sishobora kuyashyira hanze yes kubera yuko naba ngiye gukora ibigize icyaha ibyo mubyumve murabizi neza mwese ko na nayafite ariko sishobora kuyashyira hanze never naba mpimye yagose ni nge waba wihimye turumvikana ejo leta yankurikirana nashyize hanze ama video agize icyaha ariko kuyavugaho nta kibazo mfitemo kubera ko nshobora kuvuga ati wakoze ibi nibi nta kibazo mfitemo ariko kuyashyira hanze ni kosa ntashobora gukora kuko nafungwa yes none yagari gushaka ahubwo none murebe ko yavuze abantu bose benshi muri video bariya bose mwakekaga yuko bafitanye ikibazo ese kuki mwumva ko bafitanye ikibazo n'abantu benshi kuki mwumva ko bafitanye ikibazo n'abantu benshi nje rero nta n'ikibazo ufitanye na yawe ikibazo ufitanye nawe ni ukuvuga njyewe mvuga ku bintu byagiye hanze nimba abana b'abakobwa nimba uwo mwana w'umukobwa araje kwinda ngomba gutega amatwi nk'uko nanjye nshobora kuza nkavuga nti hano umuntu yarandenganyije mukantega amatwi uwo muntu rero ahubwo yago yakwegereye bara uriya mukobwa dabijo si ibintu bibiri araza aravuga ngo ibi ni ibintu amajwi ye yagiye hanze ibintu byose mwarabibonye tubivuzeho biba ikibazo kuki umuntu avuga ku bintu biri hanze bikaba ikibazo yego turabyumva nta n'umunsi n'uyu n'umwe ndicara ngo mvuge ko umuntu ashobora gufungwa jyewe uyu aho yararaga se marare ibyo yaryaga mbirye kubera iki mwumva yuko mugomba kuva nimukoma urusyo mujye mukoma n'ingasire wowe no brena izi saha tuvugana wivugiye yuko wari warashwanye na yago mukiyonga mufite ibyo mwari mwarapfuye umwe muri mwe niwe nyirabayasana kabisa reka mbabwire abantu ngiye kubagiranye sibyo urari nk'ahantu wowe ubwawe rindira irarangira sibyo ibi bintu byo muri social media byatangiye kuza ibaze kugira ngo umuntu yicare hariya yidramatize ngo papa wanjye yakoze genocide data nta genocide yakoze you guys kaboneka ari niyo yaba yarayikoze nge mbabwize ukuri nk'umunyarwanda ntabwo bihindira nanone kubivugaho si ikibazo ariko nanone biramutse ari byo ese kuki mwumva ko gutanga amakuru cyangwa gutangaza amakuru biba ikibazo nimba bavuze ngo uyu muntu yasambanye yego nibyo yabikoze cyangwa ntiyabikoze mubanze mumenye icyo ngicyo ariko mutanga amakuru ashingiye ku bimenyetso uyu muntu yishe rya yishe bande yiciwe muryango ibyo byose ni ukuzana amakuru ahagije you guys kuko ntabwo ushobora kwibaza ukuntu ushobora kwicara ugatega amatwi aba ibintu bishobora kugushyira mu kibazo nimureba abantu bavuzwe muri ibintu nihagira abantu bajya kuvuga nibatafata ururimi rwabo baraza gukora ibigize icyaha uwakoze icyaha ari kubakoresha gukora icyaha yegamye niyo mpamvu mbabwira mw'abantu mukontorore ibintu byose muvuga n'ibyo mukora nicyo kintu nza hano nkababwira nkanaza nkavuga nti niko ni gute tubona amavideo yawe y'ubwambure haza nkabinenga ejo burisa ntihagiye hanze yanjye njyewe ariko kuko nta ruhare nabigizemo nta kintu bimbwiye ntibinandeba byari kumbabaza iyo mbari njye wayisohoye izi saha hano mu Rwanda ni njyewe hasohotse video ukuseka wowe ngo ni Joboy sije wayisohoye yes ntabwo ari njye wayisohoye rero ibi bintu nibwo muri kubifata mutya mukabicira inyeri kandi ari urukonda mureke gukomeza kuvuga ngo umuntu yararenganye mureberera nta munsi n'umwe umuntu ashobora kurengana tureberera nibyo bintu Godfather ari kuzira ahangaha akaza akavuga ati nyabuna ibi bintu birimo akarengane mukaza mukavuga ngo kubera iki yabyinjiyemo njye rero si ukomeze aha dufite abagore birirwaga bambaye ubusa kuri live ya Instagram barahari wabavugaho ngo ikibazo kiravutse no kuvuga ibintu biri hanze si ikibazo noneho kumva ngo umuntu ngo ahunze abantu niko nobre nge nshobora kuguhunga gute se kushobora kundenganya nkajya mu mategeko ko niko yanjye
Niko, subiza. Gukubita ngo mumere. Urete gato. Nje uru Niko, Niko di gukubita hano mu Rwanda ni icyaha gihanwa n'amategeko. Ngo baranamuroze, ngo baranamuroze. Uri kumva? Ibyo ibyatsi. Ibyo byose kugira ngo murenda. Urete gato. Ibyo byose nababwiye mujye mu biganiro byanje nakoze n'ama live n'ama space nakoze. Abakobwa biyiziye hano. Sije wabasanzi wabo sinari nanabazi kandi bari bishyu ariko yavuga sije ndoti ibibazo cyahu ngewe mba fite amafaranga yo kuntunga simba fite amafaranga yo gutunga rubanda sha mwana ubwo ndajya kwishyura se ngo ninjize ko ngewe ndebe ikintu kimfite inyungu sibyo ninde wabishyiye bishye nyina yo makuru siyo mpamvu nababwiye mujye mutanga ni nk'abantu bicaye hano bakavuga ngo ngewe ngo abantu bamarebo hano ngo baranyishyura nano Brenda niko yarabizi nkababwira nti ngewe reka ngifini robeye umuntu uzakora ikosa ejo mu gitondo nzaza ndivuge nakora ikiza nze ndivuge haba kwa coach gaye haba nabandi nigeze mwumva ngewe hari uruhande na rumwe mbogamira nkwibariza ikibazo jiha mbaza ko avuga ko mukwiye kumusaba imbabazi kubera igihe mwahereye mwabikora tega matwi joboy nabandi mwese muri hano umuntu asaba imbabazi ku cyaha yakoze kandi tuzi nawe igihe wahereye uvuga yago bro ariko gahunyumvira rero mugendera no mu Kigali ngiyewe navuze yaga iki ko navugaga ibintu biri kuvugwa hano hanze muzanyumve namakuru ndaza nkavuga nti biravugwa iyi ibintu bivugwa urabihamya biravugwa ko hari umukobwa yateda nguyu yari yiziye hano yanaduteye hano muri space idore ko ibintu biza nkagatuma uri kumva biza nkagatuma nta numunsi numwe mu biganiro nakoze nigeze nemeza cyangwa ngo mpamye ahubwo ni kwa kundi kuntu mwumvirana mukumva akantu kamwe si hano umuntu hano wanzengereje ajya mu kiganiro cyanjye agakata akantu gatoya atumvise n'ikiganiro cyose akaza kashimika ati uyu muntu bakamufasha mwana mujye mukora ibintu byose munagendeye no kuvuga ngo mugaba se yagararengana I'm going to go to the video. Umva wowe gato utunze video z'undi muntu nkande utunze undi ahubwo se zangezeho nkande banza ubaze ikintu zangezeho uri kumva umva niho kibazo kirire yago ehe yago yararenganye kuri YouTube ye uriya mwana yibye sibyo atabaza amategeko baramufasha mu byukuri koko amategeko yananiwe gukurikirana nabo bose bari kumurenganya gukurikirana abo bose bari kugaragaza uburozi gute jiha yari kugaragaza uburozi gute jiha none se nyine yuri kuvuga uburozi ko buhari ntutanga makuru ashingiye kubimenyetso ibimenyetso rero uzirekareba hano nkubwire buriya reka nkubwire mu mategeko tuganire neza ariko jiha burete gato ntabwo njewe rero reka nkubwire ntabwo nje mu kiganiro nawe Joboy oya turi kumva ikibazo kuri side yange sibyo nukubaza ariko turakubaza gusubiza buretse umva noble turakubaza kabisa gusubiza ku bintu bampaye bijyanye no kwa The Ben sibyo ibintu byo kwa The Ben ibyo nakasa The Ben we mu mureke buretse umva rero umva noneho umva ibindi umu social media wese afite kubivugaho ukuntu abyumva nuko abishaka musaba imbabazi yago cyakoze mwana reba hano ku ntegeka gusaba imbabazi wakanawe kandi nakoze ikibazo uranshije keep calm please keep calm kandi hano ni mugira you guys niyo mpamvu muri kuza hano mugashaka gushinja abantu ibyaha eh we uko bamwatumye umwana ahunga byo nakwenza apo kahungi wanyu hashya genda kuri duraho ngaho natumye umwana ahunga kuko atagiye kureka kandi umva noble mburiza aka kana kareke kuhanu kahonda avuga ko umva muri kino kintu ushobora gutuma umuntu ahunga uri igikize
ariko iki gihugu ntago ari cy'umuntu umwe ku giti cye ariko aha muntu arazana amacakubiri umuntu arazana ibintu by'ubutiriganya kugira ngo mubashe kugira muri kino gihugu we wampungisha nta nisoni ntabwo bibaho naharanira uburenganzira bwanjye nkagenda nkakurega yes byakwanga nkajya no kuri y'uburenganzira bwa muntu ntabwo urwego rurangirira muri ribu nkajya ahantu hose mbako bashobora kuntabara iyo hano hari ibibazo mu buyobozi ntiwumva ko umuntu avuga ati nagiye ahabiranga njya ahabiranga njya ahabiranga ariko sha mu by'ukuri mugiye kuvuga ngo umuntu yahunze abandi mu by'ukuri iki kintu mukicara mukagitagatifuza mu gihugu kigendera ku mategeko oh no uzi ikibazo tugira twirirwa hano dusakuza kuri social media nta nubwo dushobora kureba ngo mu igazeti ya leta nirihe tegeko ryasohotse nta nubwo dushobora kwegera nk'abanyamategeko dufite aba abe ngo tubabaze abe iki kintu sureba uyu abe unamwandikiye muri inbox ukamubaza arakubwira ati iki kintu kigize icyaha ibi n'ibi n'ibi hari ibintu namubazaga kuri Jean Paul rwose mubwizuka ibi bintu mureke mbabwire iyi mihanda turiho nje naje muri social media rero muri social media biraho ntago naje mu bintu byo kuvuga umuntu kuvuga fame nzaza mvuga umuntu ni muri social media ubu hano mu bantu badukurikiye ni harimo abantu mukora madega nk'icyatanu ariko iyo hari abo tubonye niyo neho ibyumwe ariko iyo hari abantu bari muri social media mureke mbabwize ukuri biba ari ibindi ubu se hano mwibwira yuko hari abantu badakora amateka ahangaha ariko se mbabazi nimba ikibazo kibonetse kuki muticara ngo muvuge ngo kimeze gutya n'ikinanga ngo muvuge mutireka tugipfundikirere hano umuntu amenye ibye n'undi amenye ibye ariko hano muri guhangana amashyari ibintu byo kuvuga ngo runaka ntakabeho runaka ntakavuge nge ndababwiza ukuri ntihazagira umuntu ucecekesha kuva igihe mwamboneye nzaceceka ruko napfuye nzirinda gukora ibigize icyaha nimpora amakosa nzicaranya kosore ariko nanjye nimbona ikibazo sinzabura kuza kukivuga nikiba ari ikintu icyo ntashoboye kuvuga ndaceceka mureka kuba babavugirije ibintu byose si ngombwa ngo muze muvuge buretse ikindi muntandukanye cyane n'abantu bagiye bakora ibiganiro kwa The Ben sindimo ikindi ibibazo byo kwayago nanjye nimwicara mukareba murasanga nta bibazo bihari ahubwo ni ukuvuga ni ukugendera ku narinjye you guys kumva ejo bundi bataka uyu Godfather ntiyari gutabariza yago ejo bundi amwakira amafaranga nuko yaramwanze se ariko ntago abango nta kibazo ufitanye na yago bro none se uretse gato wowe waravuze ejo bundi ni wowe ejo bundi nta kibazo mufitanye ejo bundi yaravuze ni wowe wavuze ejo bundi uretse gato umva musubize nobre wowe duhuye kenshi inshuro nyinshi njyewe umuntu ushobora kuba nta kibazo mufiteho ariko wakifiteho turumvikana aho uranyumva Jadi, kata orang kira kanu kamu. Yes. Yago, ugomba kumusaba imbabazi. Ziki. Umunsi wa konser. Habayeho sabotage. Yo mbese isa no gutinege abantu kujya kwitabira igitaramo cye. Uwo munsi wakurikiranye spaces zose zabaye. Apana space ama live ama yego warabikurikiye uzi yuko umva uzi ko ari bwa hubwe hagurutse akatwataka yego ariko uwo munsi habaye none wabwo yagombaga kutwataka twebwe nitumwatake akwataka sinabibonye nicyo kibazo rero nicyo kibazo cyanjye umva koroshye nk'ubu ngubu uvuze uwo munsi wa concert na sabotinze concert yawe ibyo ndabisabira imbabazi hanyuma ibindi ni uruhererekane ntabwo tubizi ariko abantu bose barabibonye yuko mwasabotinze igitaramo Imana ishimwe ubwo uri kubivuga gutyo utarumvise ibyo yabanze live yabanje gukora adutuka wabwira wigira ngo cececeke cyaducececeke Jihad,
jihad ni mwe mwari mwamubanjije kuko wibuke hari harimo saga yuramukoga niko iyo saga ryari iyo saga ryari ko yaje mbere mbere agahita bigarura Nimwebwe mwabizanye nabo mwamuhamagaye muri kumuhamagara muri space ya Godfather mukamufasha ntabwo yabaye we waravuze ngo muranamutuka n'uwo mukobwa yaramutse umva iryo jambo jihad yivugiye mu kanwa ke yaravuze ngo yago bazamubwire yapfuye azashyireho umusaraba iryo ni ijambo wivugiye wowe mwereke nawe ego ko ahubwo se wagiye no kuri ntuze yange ko nabivuze wavuze hiki nose wagiye ko no kuri ntuze yange nabivuze yakwata kukumva na kintu bivuze nta kibazo giye fite cy'umuntu nyataka you guys singifite ahubwo mwebwe ko mufite ikibazo cy'umuntu uri kunyataka nge nta kibazo kiri kutubwira kuri kutubwira nta kibazo mukanye ugaye namagambo wabwira umuntu mugenzi wawe ntandukanye na bimwe mu bibazo mwaje gushyira hangaha mugereka ku bantu mugende kuri kibazo kukindi abagize neza arambwiye ngo numvise ibyanyu ibya yago ntago nabyumvise lo hey iyo byumva barabyumvise nimba rero mwarabyumvise cyane ababanje kuvuga nibande kwari kukorohereza gusaba imbabazi ntabwo ari ubugwari gusaba imbabazi bisaba ubutwari bukomeye no kuzitanga n'ubundi butwari ikindi umuntu asaba imbabazi z'icyaha yakoze hari umuntu nabwiye ngo ntazajye mu gitaramo hari uwo nabize ariko jiha waciye bugufi ugakora game umva gatoya hari umuntu nabwiye ngo ntajye mu gitaramo subiza hari umuntu nabwiye ngo ntazajye mu gitaramo wese iby'umusaraba byo gushyira kumva muzajya mumara kwicira ibintu byanyu umumva muzajya mumara kwicira ibintu byanyu nimurangiza murenganya abantu namaze jiha wibuke neza kandi wiworoshye hey umva ntacyo noroshya kuko nta woroshye muri iyi mihanda wijya kunyoroshya di have niha oya njyewe ntago ndagafuka ivugwa rimwe yo ibindi hanyuma ihe wigeze wumva mvuga ijambo ngo ntimuzajye mu gitaramo cya yago ariko dore ikintu yago yavuze icyo gihe yakwise umutinganyi ariko icyo gihe nimwe mwari mwamubanje kubera ko twari wa mukobwa yari yaje hano muri space yizanye tutamuhamagaye nimwe mwari mwamuzanye jadi wibeshye niwe nimwe mwamuzanye uziko ahubwo utanakurikije erega ibintu ibintu biri hano tuba twabikurikije erega mu musaba imbabazi erega mu musaba imbabazi umva reba hano nta mbabazi nzasaba unabyumve neza ukuri gutura amatwi yawe dore ibi nibyo navugaga kuva kare kandi none ariko urantegeka gusaba imbabazi wowe urabona ko si umwana jabo ni ariko si umwana umanuye gato ngo abamanuye gato si igihe wari ufite ijambo se mukaza mumvugiramo jabo inda mu manu yaba arimo aramvangira gato none se reka nkubwire nobre ubu ndi umwana nobre ko wagiranye ikibazo na yago ninde wakubwiye ngo genda usaba imbabazi cyangwa umwe nenda asaba imbabazi simwe mwahuye mugasaba imbabazi njyewe twarahuye turaganira voila hanyuma ni gute none se nobre nagukorera ikosa nkawe nagutegeka kuza kusaba imbabazi oya ahubwo nange ngiye kukubaza kuri ku giti cyawe wowe nka jihad niba yago yumva wowe waramuhemukiye jihad ukaba uri mu bantu bagiye abe akaba ariko abyumva ariko kuko ntabwo mubyumva kimwe wowe ufite uko utekereza ibintu ukubona yes kuko ngerago nshaka ko ntano ntago turi guhuza ibitekerezo abantu bose nta buri muntu afite kunabona ibintu kugira ngo tuze gukuramo message iri clear hano mu biganiro turi kugira icyo ndi kubaza jihad wowe ku giti cyawe nka jihad uratekereza yuko yago niba agufiteho ikibazo ese jawe nta kibazo ufite kuri yago yewe nta kibazo ufite kuri yago ibintu byose bimeze neza nje nta kibazo ufite kuri yago ubwo ndajya kumusaba imbabazi ndajya kumusaba imbabazi njyewe icyakoze kimuze kubona umukobwa umwe yitwa Brenda yizanye
kuri mukobwa akagiye gukemuka ikibazo bahereye kwa Brenda naba nuriya ngo ni dabijo kuko nje ndi hano uriya mukobwa sinari muzi namwe nari muzi yaje hano ameze nkubagwamo twari turi kuganira kuri ishu y'abakobwa bajya gukuramo inda mu buryo butemewe uranabyibuka wowe ribaza warabikurikiye mujye mureka kuvanga ibintu none se bari abakobwa bavuye none n'icyo wabazanye uribaza yuko ari cyo wabazanye nje narababyaye njyewe narababyaye wowe uzi naho bavuye mujye nanjye ntaza aho bavuye ubu nanjye nshobora kubaza ngo uvuye jihad nyemera nkubaze akabazo gatoya mbaza shayimi mbaza none urakoze cyane reka ngiye nkubaza akabazo gatoya uremera ko bari abakobwa barizanye kuri platform yawe sibyo kandi yo platform yawe ni weho wari manager yayo abantu baraje batutse mugenzi wawe witwa yago nta jambo ntago bigeze bamutuka ba none subwo oya tubaze ko baje bakavuga ibintu bibangamiye yago sibyo ushobora kunza ehe kuki kuki ehe kuki byabangamiye yago yago ntarege oya ariko ja ubereke gatoya sibyo uri umuntu w'umugabo waje hano uvuga ibintu byose uko byagenze katugende gateye kucyumva ko ofite iyi sosiyete tugiye kubaka yabimeze ite aho umuntu mwumva ko igisubizo cyose kigomba kujya muri libo ibyo nacyo ni ikibazo dufite ariko kucyumva none se urumva ko igisubizo ari ukuvuga ko uzajya uhunga ikibazo oya ibyo nabyo ntabwo tubyemeranya ibyo nabyo tubyemeranya aha dufite umurongo wo kutihanira none se nta muntu yanyiba kuki mwemera hano mu kanyiba namugeza mu buyobozi sinamukubita kuki mwemera ko ibintu bigera aho ngaho nk'abantu babagabo urwo rubyiruko kuki mwumva ko bigomba kugera aho ngaho ese kuki mwumva yuko buretse gato ese kuki mwumva yuko umuntu yarengana ntavuge kandi iyaba ari mushiki wawe wari kuvuga ati ibi bintu ntibibaho agahwa kari ku wundi karahandurika ahubwo mubanze mumenye ese ni jihad reka mubaze nyemera mubaze ikibazo tuzi neza ko ari uri mu bantu bakoresheje ibiganiro byinshi Brenda yego cyangwa hano no kuri space cyane yego cyangwa oya cyane yego okay aka kanya ntawe wari uzi kesiye umukoresha ibiganiro ukaba utaramugiye wari uyizi kuko yarayiganije yarayikubwiye arayikuganiza urangije uraza uyishyira uyerekana n'abantu ukaba utaramugiriye inama nawe yo kugoboka inzego ngo zirege yago ahubwo ukamugira inama yo gukomeza kuza kubivuga muri social media then bigakomeza gutyo at the end n'ubu ngubu ntabwo wigeze ugaragaza aho nimba ukoze ikiganiro uba ugomba kukigaragaza uburyo cyarangiye na n'ubu ngubu ntabwo mwigeze mutugaragariza uburyo cyarangiye ushobora kujya mu biganiro nakoze ukabitega amatwi ndabyumva ukumva amagambo ugiye nakoreshaga waramubazaga ejo bundi warongeye uranamugarura ndamubwira nti kuki utagiye mu mategeko kuki utasabye DNA dukurikije yuko uvuga yuko utahuye n'umuntu umwe ibyo byose nta munsi n'umwe nigeze nkofirima kandi ikindi umuntu uje muri ntago nde ntararangiza ikibazo cyanjye kuki nk'umuntu w'intararibonye kuki utabonye uvuga ati reka mpagarike uyu muhungu ndabona ashobora kuba ari gusebya yago kuko ibintu afite nta bimenyetso bifite kandi nawe wabibonaga mu buryo wamuganirizaga ni ibintu bigaragara yuko mu biganiro byinshi wakoraga mwagendaga musubiramo ibyo mwavuze n'ubundi mugasa nk'aho ari ibyo musubiramo kuki nk'umuntu w'umunyamakuru w'inararibonye kuki utabonye ko ashobora kuba ari guharabika yago ngo umureke kumukoresha ibiganiro umugire inama yo kujyagana inzego nimba yarabyanze ntabwo ari kuza muho nimba warakubwiye twarabajije ngo wa mukobwa we turanamutokinga cyane ubwo ntuje ko dufite abakobwa muza kwimanika kuba sitari mubabera
urabyibuka eh bigitangira kuki se wabyirengagije nyabu ibyo ntago nabyirengagije njye nakubaje ntago nabyirengagije yarasubije ngo dore ibimenyetso ngibi dore namajwi ntimwabyumvise ibyo twarabyumvise ibyo nabyirenga ibyo ngibyo twabirenze kuki wabyirengagije itonde nkubwira impamvu nabyirengagije uri mu bantu bamukoresheje ibiganiro birenga bitanu kandi ibyo byose byari byabaye nawe wamaze kubona yuko uzi neza ukuri waramaze kumenya ukuri kuko nyuma yaho twumvise rekodi birenga birenga bitanu iyo yaba ari seri ibiganiro wamukoresheje birenga bitanu kuko icyambere cyo hari ibyo mwabanje kumukoresha genda muri YouTube yanjye nusanga ari bitanu bizane hano ndagusaba imbabazi hari n'ibyo wakoze kuri ngiye kubaramo n'ibyo bagiye bakora kuri noza kuri space ngaho nyumvira rero byose kandi mwabavandimwe muza kuvuga ibintu mudafite amakuru nicyo kibazo kw'ibiganiro bigera muri bitanu ubwo yaba ari topic mu gihe kingana n'iki bitanu you guys nagiye mureka kurema no kurimira amasinde ku bantu muhoza aricaye aha yirengagiza ibintu byose kandi mwibukije ijambo ngo yego ngo ndaryibutse kandi yari yaryirengagije mujye mwumva ubucakura abanyarwanda mugira ari nabwo ntakunda yewe reka mbabwire ikintu ngiye kubasobanurira hano jihadi reka nkubwire akantu ngiye kugusobanurira ngiye kugitekereza yuko nobre sureba njyewe nje hano ni nabwo nari ngitaka ko ngiye no kurya mu kanya mfite akazi ariko nobre reka nkubwire mujye muza mutanga amakuru ashingiye ku bimenyetso n'ukuri kw'Imana mujye mureka kuza ngo muvuge mugende kuri fanatisme cyangwa ku marangamutima yanyu nimugendera ku marangamutima nta kintu n'iki na kimwe muzajya mutahira guhora mu maspesi umuntu wese niyumva asaga n'ufite abafollowers babiri aze kugira ngo avuge ngo ni karimi kashya arimaye ngo aravuga akazanga ariko jya urabizi abanyarwanda tukunda no gushyuha mu bintu rimwe na rimwe none se niba mwumva ko mukunda gushyuha ikibazo cyago wakibonye jiha mbone njyewe jihadi ndakurahiye keretse bankatira aho ndi nkumva cyangwa nkumva n'abandi cyangwa nkajya kuri TikTok nkabyumva mba nifitiye buriya ndi umuntu udakunda na YouTube ishanobre mba nibereye mu bintu byinshi byo kubwerabwera muri iyi mihanda wiruka Kigali wasabye ahantu hose nobre ni ukuri none rero mureke mbabwize ukuri ibi bintu intera byamaze gufata byavuye muri social media nimba mutanabizi byageze muri politike ngiyewe nk'ibyabaye politike wa mura showbiz ntabwo nkora politike none se jiha gukorana na fata ku mavuta ufata ku mavuta yatatse de bene n'umuryango we ariko jiha umva gato umva no bre ushinja umuntu witwa muyoboke we umunyarwanda baramuzengereje ngo muyoboke we ngo muyoboke ngo wamukoreye ibiganiro byinshi bimutuka koko na oya muyoboke n'inshuti yanjye ntunabitindeho fata ku mavuta buretse ntumbaze ibyo afata ku mavuta sindi umuvugizi we sibyo uravanga ngo jihadi nafata ku mavuta ubu ibiganiro nkora ntimubyumva rero ikibazo cyanyu iyo umuntu antutse muba mwumva yakomeza akantu kajya simusubize wawe kubera iki jihadi buretse gato njyewe uzi ntabwo ndi ndagafuka ivuga rimwe buriya mu ndeba ndi inshinzi y'umuhungu we ariko ntabwo ushobora gukora ibigize icyaha reka nzumwereke akantu gato kandi tureba muri iyi mihanda buretse waraye wumvise space bakoreye godfada ntimwamukamiye mukitogeje ubu ngo next ngo ni jihadi ngo n'abandi nge hazagira umucanyi na mabere uzanshingaho muzareba ibyo mukorera nzamu Abanyarwanda mutangiriwe ya kwiga
umva abe kendigendeye mu mustari gihanze kanze ngubira kantu gato kandi nubikurira nyuma yaho uzasanga ariko jihabere nanakubwiza ukuri ikintu turi kuganira hano nanakubwiza ukuri ni ibintu biri straight byumvikana ikintu tukibazo twungu dufite turi gushaka kubaza kuvuga ibintu byose byabaye kuri yago birashoboka ko twabirenga uko niba yagavuga ati aba bantu bagiye bankorera icarubozi ibi nibi ese ja wenda tunarenge kuri wowe kuko ntekereza ko ntambwo we nigize nkuvugaho cyane aka kanya byo byose ibyo bakubwiye ni ibyo bakuye mu kiganiro yago yakoze kuri YouTube ntambwo ari ibyo byaganiriro byo kwa DPN nduma hano ubwo ari byibindi bindi nduma kwa DPN byo ni bya kasa mutwe kandi nkeka ko biriya byo harimo abantu babigiyemo kugira ngo bajye gukoresha interview papa wa DPN bamuhamayo gasindi none se no bre hano ko baza bagatuka umuntu ngo numutinganye ntago baba bamufanguye mu bandi subiza subiza cyo kibazo cy'uri hano jiha twa turukureba ni gihe ngingo wasabaho yago imbabazi njewe narebye nkurikije ko nabikurikiranye icyo gihe gusabotaginga inyungu z'umuntu igitaramo biriya rwose bigize ikosa bigize n'icyaha cyahanwa mu mategeko aho honyine abo bakobwa twe kubinjiramo hari igihe wasanga ari bo bakwishakiye koko ibyabo ntabwo twagombye kubireba ariko ibigize icyaha umunsi wa konseri mbere yaho gatoya nabonye posti zawe mbona harimo gusabotaginga icyo gitaramo ibyo byarabaye rwose niba bibyinjiramo neza kugira ngo ubyumve neza abafite umwanya babyinjemo babiskinshotinge babikwereke hanyuma uvuga uti ese gatoya uvuga uti kuri uwo munsi w'igitaramo koko sinagukundaga twari dufitanye ibibazo hashobora kuba hari n'abafana banjye bataje kubera yuko na sabotinze icyo gitaramo ibyo ngibyo uwo munsi ndabisabira imbabazi ibindi byari mu murongo w'akazi kanjye wabako kubiformira gutyo akamusaba imbabazi wigeze wumva we space yakoze adutuka se ikindi wigeze wumva noble kuri hano wigeze wumva noble wigeze wumva kuri konseri y'umuntu nta muntu wemerewe kubuza abantu kuyitabira none se hari uwo nigeze mbuza kuyijyamo subiza iryo jambo nararisohoye barebe kuri uwo munsi wawe uwo munsi uguma ku Instagram umva umva ehe nanga message ushobora kutarabibonye navuga ibi bingibi abizi ko wanakoraga n'ibiganiro mani ibiganiro ABCD ubirebe neza hari nka dossier ya wa musirikare bari bakubita ahantu ndavuga mu bigenze gutya hari kimuri bwa terekatange atange ubufasha mu mategeko n'ubutabyishyujwe ari kugira ngo ufashe society uwo munsi rero w'igitaramo narakwandikira ndavuga ngo aha harimo sabotage noneho nguze umuntu bigize icyaha aho bonyine abariho uformula hanyuma bira mitigation kugabanya ibibazo iyo ngingo ibintu uvuga uti byari mu murongo w'akazi kanjye ibyo kandi rwose byari kosa yagwa abigushinje abantu rwose twese twavuga yuko uwo munsi mwamuhemukiye wowe n'abantu mwamufatanyije okay voila abe urakoze ngushimiye yuko uje unatanga inyunganizi mu mategeko you guys nge niyo nkoze ibiganiro akenshi nandikira be amubaza ibi nibi akambwira ati ibi nibi gutya na gutya namubura abazundi ariko abe ndagushimira kuri icyo kintu ariko ndashaka kukubaza jyewe ubwanjye wigeze wumva mvuga ngo ntimuzitabira igitaramo isubiza urumva ariho byo ta figurative language baravuga se niko se bahu ubwo sera urumva nibi n'izindi terminology ngizo rwose bagende babireba ntabwo nshaka kuburaneho none abe yari kudutuka ku munsi w'igitaramo cye ntitumusubize ibyo ntabwo ahubwo kuki we yashatse kwiyicira igitaramo ubusenyi bw'umutwizi umukoro niba wumva inama niba wumva inama kandi ukabuzi ko ibi bibazo byanga byakunda bigomba kuzarangira nuko abisabe umva sabe nuko kibura ubigeze kuva we
Raifu yakoze we na Dumba. Urumva iyo yumva wari guhita unyumva nta nubwo mu biganiro nakoze no mu live nigeze nkora no mu space nigeze mbuza abantu kujya mu gitaramo never nguyu Godfather twari tunari kumwe mu space amusabira n'amafaranga mazima turumvikana none niko abe kuko wumvise jewe space nakoze mbere y'igitaramo cye ntiwigeze wumva live yakoze we na Dumba alors nuyibona mbabazi bizajya muri both ways mbabazi nagusaba mbabazi umva none se iyi ntambara izaje ehe none ehe ndabyumva kuki wumva ko ari je wasaba imbabazi we yaradututse hano kuri space jewe nabasaba imbabazi he has say witness Then mundi mutemu wabo injo ngibyo ibya yago ntago imana ishibu imana none rero ubutabibonye uzubutabibonye shaka icyo kiganiraho kiri urumva nukibona uhita ugihuza n'icyacu uragira ndi magambo anatanda wewe ubundi jihad maye mucecetse gato nje nchakwaza jihad ubundi uheruka kuba inshuti na yago ryari igihe cyanyuma wowe na yago muheruka kuvugana ikibazo na kimwe kiza hagati yanyu kimihanda mbabari unsubize uko naba unmutings najyanga abagabanya kavuyo ja uheruka guhura na yago nta kindi kintu kiri hagati yanyu byari sha nobre nikera pe nikera ni kera bwo kera ni nka ryari 2022 imbere yaho corona yaje ryari di ni munyibutse niko biranakomeye kabisa corona yaje ryari munyibutse 2021 oya 2022 kwa gatatu 2022 ya abrete yavuye kuri TikTok ni naho uri kumva noneho urumva mbabwire simureba nina nababwira yago nubwo mubyumva avuga nabandi bavuga yago ntagara umwana mubi mbere yari umwana mwiza ahubwo ubu yahinduwe niki ese ko namwe bita babi ubundi ubwo tuzabikira dute oya twe ntari batwite babi ariko ndababwiza ukuri ya buretse gato rindira gato choboy buretse uri kumva nobre na ubwawe urabizi oya nago navuze ngo ni shasha kuko nawe ara buretse hari ibintu ushobora kuvuga bikagutungura nanatse mbabeshye ngo yagongo n'umwana mwiza ngo ijana ku ijana hano mbiye mbereho voilà none se nobre umuntu azagirana ibibazo n'isi yose mbari kumvuga biga wikwisi yo propaganda n'isi yose hari ikibazo agarise yose nagarise yose bro nagarise yose nimwinjira muri liste nabonye wari gukeka yuko abo bantu bahari ishama kimana batangire complotisme ibaho ubu ko yagiye mvuge mboroherize complotisme ibaho iri ya teori yo umuntu umwe kuba yakoresha abantu benshi birashoboka n'umwe ashobora kuba yananirwa guhuza n'abandi birashoboka kandi noneho ibyo arimo arasaba ni ibintu byoroshye munsabe imbabazi none gukura introspection ukigenga ukareba aho wamuhemukiye yego bare yanjye ndayirangije musabye imbabazi nawe agasaba imbabazi kuko muguhosha amakimbirane habaho win-win kuko iyo andurusisima ko kwinangira umutima kwawe ntabwo ari byiza kugendeye ngo ku kiganiro ntabwo ndi bubitindeho urebe uwo munsi a la veille ya concerie nta makosa nagize anagize none bo ndabirebe ya konta we na dumba hayo wabo
nayo nindi side urebe yawe se wumva ko kucyuze kuri kucyakurikiyeho icyabanje ntabwo ndi kumuvugira ntabwo ndi kumuvugira ibyaha idakora cyangwa yakoze ariko bumba aha turi ari jihad ariko gye mureke gato twakireke John gato twakireke John abe mureke gato ke John waretse nkabanza nibutse jihad waretse mbabara nibutse jihad jihad uri kuvuga ngo tugendere kubyo kubyo noza kubyo yago yavugaga kuri live ya Dumba icyo gihe mwe muri gukora space we na Godfather Dumba ari kuvugana na yago kuri noza kuri Instagram ibyo rero umwebwe mwaramuvugaga nawe akabavuga wivuga gutyo none niba twaravugaga katuvuga kucyumva ariko tugomba gusamira ariko ababanje gusetsa live nibande nimwebwe Kuri gutaka. Umva rero kuri kote yanjye jewe njewe twa Instagram bari tubivuga kuri umva be ahubwo kuko byari bigize icyaha yajya kundega mu mategeko ariko kucyari yago ntagaregana nuko salamu ramuki Jihad ikintu ashaka kumubwira. Ke John ushaka kuvuga iki? Meze mutese. Salama. Ni fresh question. Uza. Meze neza nange. Akagenda na amahoro. Oya nge nange kuvuga kwera numvaga ari kuvuga ibintu bya yukuntu ngo yagongo yaje kubataka kuri space we na Godfather na kuri live na Tumba. Yabo yabo noneho ahubwo ikintu cyabayeho Buriane urumva ni inshuti na Jihad arutuntu cyo nazuke bahuriyeho gutyo nabone inshuti zanjye pe ariko baza kugirira ishyari umuntu witwa Yago kuko yakoresheje umuntu witwa Philipita mu gitaramo yanga gushyiramo Buriane ari wagomba ku DJ kubera ibibazo Buriane yarafitanye na Yago ariko byitaye byaga bitakatse umuriro nyine bikiri gututumba ariko bitarakumurura Yago aravuga ati aho kujya nshyiraho umuntu hariya dufite ibibazo reka nshyiraho Philipita yaramubwiye ni se ko Brian ari we muri no minsi ugezweho abantu bose baharaye wamushyizeho ukamushyira kuri afishi arambwira ati oya Philipita niwe muntu nizeye wankora ibintu byanjye neza we nakamenye ko nuwo Philipita nawe yifitiye ibindi bibazo byiwe akoze amalbumu amaze gukora indirimbo zingahe ziri hiti ntago abikorera ibitaramo n'icyo yose kurumba mu tubari natwo yatumiyemo abo bahanzi bakoze kuri izo ndirimbo abatangiye ageze kuri stage aho kujya mukora ibintu byiza atangiye kumuteranya n'aba barundi kuzi ko yago ari watangiye kutuzana umuziki w'abarundi nko kuntu mu wenda ababizi bazi ko ngiye bazana umuziki wa Uganda mu Rwanda yago niwe watangiye kuzana umuziki w'u Burundi mu Rwanda nyuma y'igihe wari warazimye Philipita akoze iki amutanyije na bari abapeti Philipita ateranya yago na bari abapeti se none se niba umuntu yaguhaye ikiraka cyo kumucurangira kuri stage yiwe abantu bari mu gitaramo barabizi neza bari mu gitaramo byo bita barabizi mani yarahemutse Philipita ubwo niwe ari umugabo azicara asaba imbabazi yago mani yago sinzi namwiruka kubona ikiganza twakoranye njyewe yambwira ngo nimubwire abantu abone abapeti kuri warababajwe bro
kandi natwe twaje tubabazwa nkanje YouTube cyano nayivuyeho kubera iboro nk'ibi ibi navuze kuri yago kuri Sabe byambayeho njye navuye kuri YouTube kubera Sabe n'umuntu witwa Irene nibwo navuye kuri YouTube ndavuga nti kandi yago yabamenshaninze mu bantu bashatse kumukura kuri YouTube no gushaka kumuhemukira no kujya bamwangisha abantu aba bose yago yabavuze bose kuba uko bavuze ke John niyo mpamvu rero abo bose njyewe bose nabatanze gukora ibintu bya YouTube sabubwe afite YouTube channel yitwa Rwanda Online yarwanyaga Rwanda yishyira iboro bituku Rwanda ese byugo Rwanda Online baze patcope barabizi twagiye muri ribu njye natanze ikirego sabe tujyaho tubabanzi ariko ati nashatse kumufungisha afite simbi tarahitinga afite iyo twa Rwanda Online ishyiraho ibintu bya prono n'ibintu bivuga nabo igihugu bivuga nabo Rwanda wabijyanye no muri ribu birazwi ibyo bintu birahari aha yamaze amasaha menshi ndabizi mubaze biri mu bintu twapfuye abantu bro washatse kumfungisha noneho baza Shadibu n'inge muntu wa mbere wakoze ikiganiro na Shadibu mubaze nkore ikiganiro bwa mbere n'umuntu witwa umukobwa witwaga ngo Ange Strawberry hari umukobwa witwa ngo Fofo Dancer bose nibyo babazanye mu kubazana najya mbazana Sabe ndebe ku bwanjye nza asaba Shadibu yambwiye ati mba Shadibu mu kiganiro rw'amadolari ijana ndamubwira nti oya ndamugwa ku buntu aza gukorere ariko nyuma y'ibyo bihe byose abo bantu bose najyaga mwohereza kandi yabansabye bikarangira nabahamagara bamugani wasabye wayayago batashaka kumvugisha tugira tubabanzi ku buryo nagezeho nkajya mbura abatumirwa kubera abo nzanye ninjye wazanye ibiganiro bino by'uburaya mubona ku ma YouTube cyane mubona bino by'abakobwa rwa bavuga ngo nkora ibi ninjye wabizanye abantu bose barabizi ibiganiro byo kwicaza abantu Sabe afite mbese izira concept niyo wazizanye bwa mbere mu Rwanda mubaze ambwira ngo umugore we ngaramfa namubaze mubaze abantu wenda bari kuvuga ati se uyu muntu ke John ninde ke John uyu nguyu niwe muntu wa mbere abaye ku social media wa mana je kuvuga ndasembona biri byababaje ko hano ikiganiro ngoma kujyana n'uzenya na Makena kuri RBA tuvuga ku bino bintu by'amatiko ari muri showbiz man byamaze kuba ibintu biri too much ku bantu bari ibintu cyane na Sabarimo kuko Sabe yagiye ahemukira abantu benshi man njye yarampemukiye ni inshuti yanjye pe mubaze yari inshuti yanjye ariko yarampemukiye man uba kuzi gufata umwanzuro wa njye na YouTube mbere muri de baze 2020 njyewe ninjye afite YouTube ifite abasubscribers cyo gihugu ifite 200,000 abo basabye afite 30,000-50,000 abo twari duhatanye ndumva byari Kigali Today yari ifite hafi 80,000 njye ndi muri 200,000 ariko abo bantu kubera amashyari ngumva twebwe twakoraga ibiganiro nka byacu nk'ibyo ngibyo tukagira abantu views benshi n'iki abo bantu yago yabavuze yavuze ukuntu Sabe yagiye akajya atanga amafaranga ku bantu kugira ngo batajya mu kiganiro cye ibyo bintu byambayeho cyane kugera ubwo mvuze nti rero ibi boro kugira ngo bizanyicishe reka mbivemo mana uzi kuba wizaniye umuntu Shadibu yari umustar ariko nta muntu yaha interview ari njye n'ubu ngubu nuko YouTube itakibaho yanjye ariko amafoto y'icyo gihe numva nkiyafite mwabibona kandi wamuzanye Buriane DJ Buriane mumubaze ni njye wamwizaniye mumubaze arabibabwira ubwe yabanje gukora ikiganiro n'umutipe w'inshuti yanjye twabanaga mu gipangu witwa Xdira wari ufite boro witwa Hollywood avuye kuri Hollywood ngenda mukoresha mu kumukoresha abasabe babona ko uwo muntu atwika Buriane atya kwa basabe n'abo batipe bandi ntiyongeye kunyitaba tukajya duhurira mu kabari bisanzwe rwose kwa kintu ari inshuti yanjye mugira inama yo gufungura YouTube nkajya mufata nkamwe ukuntu bikorwa Buriane mumubaza akiri umukobwa atarahinduka ameze nyina iyo umuntu amaze gukura arahinduka reka ndi kuvuga ibintu byinshi gutyo njye aho mbona abatumirwa banjye ndi kuza nako mbona bari kubajyana pe iyo bakita bakiza ni ukuri
ndavuga rero bino bintu aho kugira ngo nzagira amashyamba nje na mani narogiye mu ino showbiz uzabaze yangure sarabizi waze patiko parabizi arumpeti twa vidya sarabizi ndarya ama petit cyo gibabizi barabizi ko narogiye mu ino showbiz kwera ibintu nk'ibi by'amashyari ndajya kwivuza mama wa umpeti group yitwa the same bigisenye murabazi mama umwe witwa Jay Love niwe wamvuye man uburozi bwa ino showbiz rero bino bintu yago muri kubigira kubikinyari ari urukonda niko bavuga yago man mumuhe yago akeneye kumuganiriza akeneye kumuganiriza kuruta kumucenya yanasabye yanabwiye bamubabarire nge ndikoragiza nge nagize igihe mfata nagiye zigiye nshaka kwiyahura bro nshaka gufata umugozi ngo n'Imana ikavuga ni bino biboro ndabona nta nyungu mfata amabuye ya radio ndayasya ndayanywa ariko kubw'Imana sinagira ikibazo ngira ndakira DJ Bobo yabikubwira ndavuga nti rero man yago niba we yaturitse njye umva gihe cyo ntabwo wabasha guturika ngo wature man yago yaratuye aravuga rero mureke kubi man no wenda n'abantu bashaka gukora ikosa mu bintu yaragiye yagiye Uganda ariko eh bari kumusika ari ibintu ari kuvuga wenda akaba yarengera kuya n'umujinya ariko akeneye kumuba hafi bro nje nakubwiza ukuri navuye mu rugo muzeha yabizi n'ubu mujye mukabwaza yababwiye ati yavuye mu rugo ataduseze kubera nyine ngiye numvaga nasazende bambwiye ngo banjane mu bintu byo gusenga hari mama wakora kuri studio witwa ngo ni Margaret n'umugabo wiwe baransengeye bora ntakintu bitanga nyabwo ko hari babantu birwa bagisha ya miti baga ngo bagurisha imiti ngo ivura ngo abarozwe n'ibiki ndabimwa mbona ntakintu bimarira umwana witwa Jay Love niwe Jay Love wo muri the same niwe wambwiye ati mama ukuntu bimeze nabimubwiye avuga ko yakuvura ngwino cyo gihe mvetuwa nibwo ari gitangira gutera cyane mu 2012 baramvura na 2013 gutyo ukuntu baramvura nyuma nanone mbona bitangiye kugaruka ndavuga ndire abantu reka mbagendere ku ruhande ngabanye kujya muri showbiz njye numva n'abantu bavuga ngo ryo kutakigaragara cyane wenda we no brain tuyatubona na niki n'abandi bamwe tuyatura mu bintu ariko njye navuze reka mbigendere ku ruhande biri mu buhoro rero nitukomeza ibi bintu ararwaye araremba yararembye hafi gupfa yararembye rero nimukomeza mugakinisha bino bintu abantu barabashiraho niyo mpamvu nanjye nabwira nti leta ikeneye kugaruka muri bino bintu ikavuga igashyiraho itegeko rihana ibintu nyine sinzi ukuntu baryiga Evode njye numva ko ari umunyamategeko akeneye kwicara n'abantu muri showbiz akamenya ibibazo birimo akatwigira itegeko rijyanye n'ibyo bibazo naho rwose man ino showbiz irimo ubugome abantu bashaka kwica abagenzi babo hano ngiye nicaraga mu kabari nkajya mbona uwo muntu ntabwo namuvuga nawe ari yizi nkamubona mu maso yanjye kandi nta uhari abazi wa umustari nafashaga man ibi si ibintu ndi kuhahimbira patiko parabizi witwa vidya sarabizi wo mpeti the same n'umuhanzi urimba muri the same amwita Jay Love nawe arabizi mama we niwe wamvuraga man none yagari nimukomeza kunavuga ibyo bibazo byibona ari kukubwiza ukuri kuba ati njye nabibwiye na runaka mbere y'uko ibyo bintu bimbaho uwo muntu wabimubwiye umva babipanze ahari urumva yataza kubimubwira yago yari kuba yaducitse yapfuye muri macyapana kuducika kugenda yari kuba yapfuye yari none arimo aravuga none ari kuvuga byabaye ikibazo bro none biri kuba ikibazo kumbabaza nje ziri kumbabaza umutipe ari kuba nararuzwe bazanye abakobwa bangahe ngo nabateye inda usurayikinzi ngo narazimaze none ibyo bora umuvuga njye w'umubebi yaraje mu boxi wanjye bro arahara arabyuka yiba boxi ndayishaka ndayibura yavuze ngo batumye umwana umusatsi boxa niba ari isengeri yantwaye boxa ndayishaka ndayibura ndayibura nitangiye gushakisha nyuma ndamuhamagara ambwira umuntu ambwira ati nutajya kuri runaka ntuzakira no brenda nakubwiye ngo bari abatipe tekereza ko nta n'umwe ufite umutima wo gusaba imbabazi kubimubwira ngo se bano baniga n'abagome n'abagome ngo gusaba imbabazi ahubwo wamubwira ati kora iki ariko ntabwo n'abagome n'abagome yago yavuze ati musaba imbabazi abenshi ni inshuti zanjye pe ariko n'abagome akora ibintu Man, bagomba
ubundi nkari bigomba gufata na telefone zabo ikareba abandi abantu bantu bacata iki bazabibona bazabibona muho amane nge leta yacu ndayizi ejo ribigomba gufata telefone zabo bantu ba Buriane ba Jihadi abo ba Eminyawe abo bande nyine bari batipe yaguye amesho ninze ntago amesho ninga umuntu wazutanye bifu none areba abo bantu bacata iki akugakundi kabo gacata iki kandi nibo birwa bagaruka mu bibazo rega nabandi Eminyawe ari ashobora kudakosha telefone ye agakoresha umukozi we cyangwa yabura umuntu wiwe ari kugambana barebe bafata izo telefone z'abantu bo muri icyo gipangu cyose bazifate bamenye bano bantu bacata iki bavuga kuri runaka nyine kejo kuko bashobora kuvuga ngo bashatse basanga telefone ya runaka nta kintu kirimo ariko se urumva warinze ku buryo ajya kuvuga ibintu by'ubugoryi akoresha telefone ye ahubwo akoresha iy'umuturanyi cyangwa se inshuti ye hafi aho nayo bazishake bazirebe ariko njye ejo narabivuga ndavuga ni inzego za leta zitemewe njyewe yago ibi bintu bibaye kuri yago byose byabaye gatureba ahubwo baramufashije yago ni intwaro umuntu uhangana n'abantu bose baramuminimizinga bro njye baranjugunye ndavuga ni bino bintu man man none se brenda njye ntago ndi kweshya ntago ari iki mama wa Jay Love mpetuwe muri the same w'igisenyi namaze y'ukwezi ncumbitse mu nzu iwe naravuye iwanjye ari wumvura kejo reka mubaze ikibazo ngaho reba kuntu izo gahunda ukuntu abantu bakora gutyo ibaze namba nawe ni umuntu wenda ufatika ukomeye ushobora no kuba afite n'ahantu yajya ibaze nk'ibintu biri gukorerwa nka Niyo Bosco we yabyuka ate utabona utazi ibyarimo Niyo Bosco ntarangiye ahubwo rimwe azabyuka asange ntari no kugenda noneho Niyo Bosco mujya mwibuka kandi baramuminimize akiva kwa Irene imbere y'umunsi umwe ibintu byabayeho yanditse iretre ndende narabivuze abatipe banera amabuye ngo ntabwo umuzi njye Niyo Bosco kandi namubwiye ko nta kintu Niyo Bosco yampisha arambwiye ati nzakubwira uko bimeze ariko mana abo baniga mu cyo nabona abagome ni gute umuntu afata nka Niyo Bosco mana aho kugira ngo avuge ati uyu mutipe ntabona ni njye wamurwanira ishyaka aho kugira ngo umusenye reka muzamure Niyo Bosco asubire kuri level ya danje ahubwo uwo akarwana no kuvuga ngo Niyo Bosco amujugunye hasi ntihagire n'undi umufata bro listen abona n'abashaka kumufata bakavuga ngo wacahe aha urumva nka Claude uyu manager wa bwiza we yagiye ajya ati ntabwo natumye umutipe azimu akora ibishoboka byose ariko urumva none na Claude ubwe nibwo akijya muri ibi bibaho bya management none nibwo akiri manager nibwo ari kumana n'umukobwa nawe bamufungira nawe yibeshye Claude nawe yatarangira bamufungira kabisa urumva nawe n'umwana ukijyamo mwese muramuzi wenda n'umwana utaragize imyaka 30 ariko uri mu kazi n'uri gufasha bwiza none najya gufasha Niyo Bosco baratangiye avuga ati byamucanze kandi murabizi ko ejo cyatu mwazibonye mubona bwiza agiye guhita azima mutangira guhimba inkuru no gutangira guhimbira inkoro Claude inkuru ngo Claude uswera bwiza kaga double si melody niko kazanye ibyo boro indirimbo boss body murayizi sinzi ntabwo irasohoka aririmba bati ngo sinzi uko kunavuga ngo ntacyo nikanga n'iki ntacyo ninya ngo na Claude uswera bwiza iyo ndirimbo ntirasohoka yayumvise Knowless arayitwigisha iyo ndirimbo irahari irahari urumva nk'icyo gihe waba yazanye iyo aza icyo gihuha abantu batavuga ati wa manager se nawe asambanya umuhanzi wiwe aha urumva Claude atangiye acika intege zo gushora muri bwiza hari umutima mubi muri ino showbiz babari umbwire nawe mana abantu babonye indirimbo yitwa ngo ogera batajya kuvuga ngo ya Bruce Melody iriya ndirimbo yari ivumbi mana Claude twari kumwe Uganda babizi barabizi yamwishyuye $1,500,000 ayiha Danny Vumbi twavanye mu Nyabugogo tujyana Uganda dusanga bwiza na Claude bari muri studio kwa Paraso bari kwana indirimbo Danny Vumbi Claude amwishyuye $1,500,000 kujya muri iriya ndirimbo yitwa Ogera yo kwamaza muzehe yararangiye Danny Vumbi yaragiye kwisohora yanashwaye n'umugore we Mama Jay baranabishwaniye barabishwaniye cyane ahubwo batamaze ya Bruce Badigone wa yanditse
kandi Bruce yagiyemo nyuma ko ndirimbo yari yararangiye nge ufite na version yiri andi irimo bwiza gusa aha hari irimo Dani gusa nirimo bwiza gusa noneho iya Dani iza kuyabwiza zo kongejamo Bruce Melody era abantu barangije kunaye nabantu babi ikintu cyananunguye kejo ikintu cyananunguye nuko nabantu banditse ira ndirimbo batize babashyiraho aho yatangiriye bashyizeho abantu muri wa Daniel ntago babishaka ko we wamwishyuye Daniel wamwishyuye ntago bashaka kumufunga ariko Daniel none se niwe wayanze Daniel Vumbi yari indirimbo ye yarangije yagiye no gusohora man abantu nibajya bumva ari nacyo kintu cyatumye Mico ashwana na Kikasi nyine Kikasi yongiye nafata ingi bana jinga bwiza nafashaga Mico na Dani muri bako bajya ko indirimbo yitwa ngo Samoya yari indirimbo ya Mico the best hari rangiye na yari ihari rangiye Mico yaje gushwana no mugabo witwa Dr. Kintu wo muri Kikasi amubwiye ati ko tufata indirimbo nk'iyi yarangiye ukayitanga yari giye kudukorera hit Mico abwiye ati bro bampaye miliyoni kana ndi umukere muri no minsi reka nzatiba ko n'indirimbo kandi abizi ko muri bikunde nibwo yahise akora igare yari aya majwi atarengane muri studio ataryama akora indirimbo yitwa igare ariko Bruce Melody iyo atangiye kujya ngo ashime nawe agatangira kujya yishyura wa mugana w'abapeti ngo wasebye umuntu nka debeni ngo wasebye umuntu nka mana ni ikibazo hajya kuzana bafata ku mavuta ukajya kuzana ufata ko mwe mu musubwe ashwana na Bruce Melody ngabandi bahanzi binjira mu miryango y'abandi bana aha bero naho ngaho umuntu asaza ajya gusangira n'umuntu ajya avuga ati eh urunaka mu muntu ngira tandoga usanga umuntu wafata nk'inshuti mutangiye kujya mutinyana kubera ubwo ngiye nanjye ndaje nigendere none se ko ubona abantu bintu babigize kumarana no ariko no Brenda uribuka yago ajya kureba ati T Brown muri Prison Man uribuka iriya interview ye kone yakoze ku bantu urabyibuka uribuka umuntu witwa Sabe agambaniye umuntu witwa Ndimbati yago se akoze ikiganiro Ndimbati kiri mu muziki abantu batangira ngo navuze karomba navuze ikiromba kiri mu muziki ikintu kibyimbye kigomba guturika kandi nawe ni umuntu ugomba kugituritsa ni twebwe dukora ibishoboka byose kino kiromba kiri mu muziki tugituritse nitugituritsa kiratuza ako gakundi niba hari umushuti wanjye witwa Raki aragenda akajya kwa karomba nyine kwa coach Gaeli ariwe Bruce Melody agenda ajyayo hari uwo witwa Fata Kumavuta hari uwo wandi witwa Rugaju Rigani hari bandi bafata Kumavuta hari wa wundi witwa ngo Irene abo bose bari kwa Coach Gaeli iyo bagezeyo ni twa dolari ijana ha buri muntu yagiye gutaba amaze kugwa byeri akamuha amadolari ijana uwo muntu icyo akora yatashye nta wundi muntu avuga ajya guhagira kuri The Ben akamubogeraho Banyarwanda umuhanzi witwa The Ben yaraguwe umuhanzi witwa The Ben bano bantu babonye yago kuko yaguhagira The Ben yaguhagira The Ben bahita bamwataka batangira kuvuga ngo tugomba gusenya izina yago izi burushiti ziri mu muziki batatu umuryango we bagenda bakoresha interview papa we bro bajya kuri papa we ariko warebye ibyo ariko byo bari kuvuga n'ukorewe ibintu bari kuvuga n'ukorewe ngo ntabyara ngo yakoze kwishyanga ngo kubera ngo uriya mugore mana gaho nyumvira bano bantu umuntu w'umugabo w'umuhanzi akavuga ngo umuhanzi bugeze ngo ndamukubita akanyafukunda ngahe bayi umuntu muzima mana nabavuze ngo bino bifite oya ngo muyoboke Alex ngo uzamukubita akanyafukunda uzi respect muyoboke agomba guhabwa mwino showbiz umuntu witwa David bayingana mu ziri respect agomba guhabwa umuntu arabizi barabizi ariko bise jurumana babire bamwe hano ngaha babaye ibintu by'ibitangaza bagenga imiziki itera imbere bagenga abateri aba kwibuka neza wenda twebwe bivuga ko man nka Dr. Claude yababwa uhamya
King James abagwa buhamya Norris abagwa buhamya mu bakera ndarafite ubwe twebwe twakoraga ibintu na internet ibaho tugomba gukora ibintu ari ushya amafaranga yawe nka Dream Boys bababwire n'indirimbo yitwa mpamiriza ukuri bakwanya na Jay Polly babaza ati cyangwa mahamagaye Mariva John hari amafaranga atanze kuri ino ndirimbo kugira ngo video ikorwe ese kugira ngo isoke hari ikintu John yatanzeho mubabaze twebwe twabikoraga tudakeneye amafaranga y'ibyo bintu tuvuga ngo ibintu dukora bikundwe bigere kure kucyo gihe umva njyewe nari nkiri umunyeshuri narana baninga ngava ku ishuri nkajya kubaninga ariko mu duke nabonye nkavuga nti nubyazemo umusaruro kejo yo reka tugushimire warabikoze sibyo yego hello my people nari ndi hanga ndi muri anda kava muratunguye muri aho ariko Mizevit. Oh, yeah, God's father. We to your Jagatoya to have not been of Jacob. My friend, no, Brenda, no, the Covita, no, send you. Was half his son, no church, say, Javan, but the music, I want to be called. Why do you wish so? I'm a Jukan for bro. That's what I said. Yeah, bro. Yo, Nessa, when it is a maker, that's your Nessa. Thank you. John, yo, warutu viri inyuma iyo hirya imva n'imvano n'intangiro y'ibyo bintu sibyo yego yego n'imikorere n'ahantu mwavuye mu baninga sibyo ibyo ngibyo nta muntu urengeje imyaka 28 utabizi aha uri mu rusaku bro sinzi niba ari we cyangwa niba ari Shema naga ari njye okay ni wowe uri mu rusaku so my question is cyangwa niba ntagiye iyo bagategereje ibyo bihe nurwo rugendo mwakoraga mudatimuda uvuga ko nta nyungu mwashakaga yari inyota y'umuziki no kuyisapotinga aha utekereza ko uyu munsi biterwa n'iki aho habonetse umugati aha aya masaha abantu bakabacuna bufuni na buhoro ese reka uretse gato kamaze nangiza ikibazo cyanjye muri iriya myaka tugikoresha amafrash n'amasedo n'amamodi kandi aha bikageraho bose ahubwo aho kugira ngo bawusaranganye bakarangira bawushyize mu itaka ntibawurye ndabikubwiye uze gusobanurira umbwire impamvu icyo gihe hari ubumwe uyu munsi bikaba ari intare n'impyisi aha urumva kumbwiye icyo gihe rero arabyo ndikubwira nari mbazi kubikubwira icyo gihe twe twabikoraga man wakore nk'indirimbo ukumva biragushimisha ko iri butambuke Dadudu Maximum ari buyikine umuntu witwa MC Manda ari buyikine umuntu witwa bari bafite bakiye nayikina biraba bihagije rero twebwe tukabikora tuvuga tuti ibyo bintu ibintu dukoze twebwe turabikoze mu rugo bumve ko ibintu twakoze ntabwo turi ba Sagihobe kuko icyo gihe abantu bose batanga ngo Sagihobe ko twe twabyirutse babwa za Sagihobe twebwe dutangiye kurwana iyo ntambara Sagihobe iravaho gute turabona ukuntu byibuza umuntu wo mu rugo nawe yishimira umuziki wawe man ubu ngubu rero amafaranga yajemo aho kugira ngo abantu batangire baha agaciro ibyo bari gukora umuntu ari gushaka gusenya umuntu kugira ngo abone amafaranga njyewe mfata ifoto y'umuntu nyishushanye uko nshaka mvuge ngo runaka yafunzwe abitabaye bafata umutwe w'umuntu w'umwicanyi bafate bamuvaneho bashyireho uwawe nibamara kuwuvanaho bagashyiraho uwawe ashyire kuri Facebook cyangwa kuri YouTube agiye timeline avuga ngo reba runaka iyi niyo foto ngo baramufunze kugira ngo ukandeho we yinjize wowe uri kubabara ushire wumva bro man aboneka twagiye no bre uranyumva ihangane kejo no bre na uranyumva ndakumva reka noneho kugira ngo nashaka guha ijambo Nessa nari muzamuye ari kintu nashaka kutubwira gato kuko kejo nari amaze iminsi ari kutubwira Nessa urahari ngo ndahari ndabumva byatari wadukurikiye ikiganiro cyose ukuntu kimeze kandi ndakeka yuko ibintu turi kuvuga kuri industry yo mu Rwanda uyibamo buri munsi nyibamo nyimazemo igihe kinini ni ibiki unenga mu byo twagiye tuvuga wakuyemo byinshi wowe ni ibiki unenga ubona bitagakwiye kuba bibaho muri iki gihe njyewe ikintu rero navuga muri iyi show business ibyo bintu bavuga ko bishaka kwicana kurugana birahari birenze ukwegera birenze n'uko mwe muri kubitekereza
kuburyo nje mbona muri no kuvuga kubibazo mba mbona mumeze nk'abantu muri korosa aho byahatari hamwe ujya kubona ukabona mani warahunze tu nkubu nkanje mbayeho mu buhungiro bro sinkubeshye ibazo nuko turi ba bantu nibuvuga kuri muzajye mutega indirimbo hari umuntu waje hano aravuga ngo mujye mutega indirimba amatwi indirimbo zacu za buri munsi tubivugamo tukabivugamo ibazaho dukora indirimbo 300 bro hakaba nta muntu numwe watuvuga neza ngavuga ataba abantu bafite indirimbo aba bantu barakora ngemaze muri showbiz imyaka 13 bivuze ngo rero ibi bintu birahari byahatari twabinyuzemo bashaka kutwica mpungisha umwana wanje ngera aho mfata umwanzuro mpunga no mu rugo barahinjiriye iyi industry yose ubona hafi ya bose bajya mu rugo iwacu kwa mama wanje uri kumva bro bire byahatari ndahunga ndavuga sasa no niba no mu rugo barahinjiriye naho reka mpahunge sinzongere kuhajya cyane kuko barahamenye ni ukuvuga ngo ni ba bantu barakoresha bagatanga amafaranga bakavuga ati uyu muntu nago tumushaka mujye mutega indirimbo zacu za buri munsi amatwi impamvu mwumva bavuga ngo turirimba ibintu ngo bikabije nuko tuvuga mu kuri tukagenda tukanononsora kugeza aho ngiyewe uwo ngo Emirene yanyibwiriye ndi kumwe na Niyo Bosco yanumiye arambira ngo nge bazanyica ndikumva arambira ngo ye bazakwica ngo kuri ngugira nguzazira ibintu byinshi nena so indirimbo yange yitwa New World mvuye kwa Lucky kuri RBA arambira nguzi ngwe ntagwe ngwe bazakwica uri kumva bro ibintu byinshi hamwe ushaka umuryani bakagutega ibintu ku buryo no kubyari wawe bari ibazo nakubwira ibintu hano byinshi bro byinshi ngiye muri no kuvuga ibintu hano mbona muri korosa aho byahatari nkumva navuga ibintu byinshi ngaturika bro ngaturika no nesa tubwire ma kire wallahi abati uri kumva bagafa nge nafasha amafaranga yanyu abo kwa yampaye aramutse nagiye kumena kimwe umuntu arambira ati nesa ndagukunda ndashaka kutoranya mu ndirimbo zawe ugafata indirimbo ukayijyana kuri Kiss FM amafaranga bazagusaba yose nzayishyura mamagara uwitwa Ahmed arambira ati rero watanga amafaranga 100,000 kugira ngo uzane tugukorere promotion amafaranga 100,000 ndafatanya aha Ahmed arambwira ati saa 12 turaba turi gukina boro yawe naye nabahaye indirimbo yanjye yitwa nk'igicu ndangije ayo mafaranga ndayamuhereza akajya mbwira ngo man ngo saa 12 turagukina saa 12 zagera nkamubwira ni wapi nago ndi kwiyumva ageraho ngaho arampamagara ari mu gitondo mfite ubukene bwa danje arambwira ngo nesa man reka ngusubize amafaranga yawe ndabizi n'ubundi uzakora uzagera kure reka ngusubize amafaranga yawe byanze bikunze harana ibintu byawe bizagera wowe uzakomeza wasoringe ati hari umuntu waje hano arambwira ngo si tuzigere mu buzima tugukina twirukanwe ku mateleviziyo amateleviziyo ntagashobora gukina indirimbo zacu bro ngo tuvugishe ukuri ngo tubitse amabanga muza amabanga tubitse hano ku buryo ugenda wihisha bro ukabaho wihisha ibyo bintu byose yagwa vuga nta na kimwe abeshya ni ibintu mwa muri kwivugisha ngo ibibazo ngo bafitanye ngo ni ibibazo ngo biri hano ku ma social media naga ari ibibazo biri ku ma social media uri kubyumva ni ibintu biri naga ari byarabayeho turakumva nese turakumva ibintu biri real byabayeho uri kumva hahandi umuntu agutega uburoza akabuzana home ukajya ujya kubona ukabona nijoro amapusi wawe mu rugarara boroho ukabona mana bafite mwebwe nubwo ari n'uburozi bwo kugukira mu buryo bafite n'imyuka mibi bro uri kumva hamwe ufata umwanzo abantu baherutse kuvuga ngo ese nesa ko yasohoye ngo gospel mana inafashe umwanzo ndavuganuzi ngiye kujya nubwo nkora uyu muziki abantu bamfata uko babishaka ngiye kujya nkora ino music ariko nsenga kuko anytime nava mu buzima ngiye nararwaye nkajya njya mu bitaro nkajya mu maserumu nkajya njya ku mashuti yanjye ngiye nakoranye na Sinta dukorana imyaka igeze muri 3 ankorera ama video meza sintageraho ngaho dufite shoot yanjye arambwira ngo shanesa
ngo reka nkubwire ngo kugukorera birimo risque tu ansubiza amafaranga n'ibintu nashoye ndataha tugeje nabaga muri chambrete mfata abakobwa bose barahari bari baje kunyakitingira muri video ndabafata bose mbazana muri ya chambrete ndabwira ati rero njewe ndaryama mu ntebe dore saa munani zangereyeho dore banyiciye shuti kandi sinabohereza inyamirambi zisaha mumbabarire murari hano mu gitondo ndabyuka mbategera bro hano hano ari mu bugome kuburyo iki kibazo nanubwo ari ikibazo gikwiye kuzamo abantu basanzwe iki kibazo ni kibazo president akwiye kuzamo muri kubyumva neza nje nageze aho njya kuri 3D nkora ikiganiro ndangije mbivugaho ndi kubakatira mbabwiranire kamukiri kuri kose hanze ikiganiro bahe minyawe banga kugisohora icyo kiganiro ndagifite nana kibahereza aho nyumvira kwize barangije baravuga ngo kwako ngo navuze kuri kwinshi ngo ikiganiro ntago bazagisohora uri kumva ahubwo none ikiganiro najya njyaho ngasanga baragifashe baragihererekanya bo kugiti cyabo ugasanga kimaze nk'abantu 20 ariko abo bantu 20 ukibaza bari bo kiri prive bro baragihidings be uri ko nageze naho mbi postinga kuri social media zanje urumva mbaho mvuga ngo nago nzavuga ejo bundi yagwa vuze ndamwandikira ndamwani yago ukubisa haryana ariko nago urakubita neza aho dushaka kumva urumva hano harimo ubugome bwinshi harimo kwicana harimo kurogana mwiyaba mwaye muzi ko bicariye ku bintu byinshi ku buryo nabantu bose twagiye tubura muri industry baba ari inyuma bro no izo tariki zabo 17 za buri munsi zipfaho umuntu hano muri icaye mu ndirimbo tubiririmba buri munsi man buri munsi mu ndirimbo zacu biba birimo bro uri kumva tubaho duhunga wajye ubiririmba abantu bakakwataka wajye ubiririmba bakajyari abagahererekanya ku buryo bashaka none nkubwire niba abantu bashaka kugutumira bakakubwira ngo mufi ufite show nk'icyangugu target ari ukugukoresha accident bakakwica bro ngo barebe yuko wazamira ukuri uri kumva bafite ibintu byinshi bicariyeho uri kumva ujye wicara wumva indirimbo za new generation buri munsi baravuga ati buri mwaka hazajya hagenda ika ujye guteka amatwi imana uri kumva mvuga nuko hari mukuri niyo mpamvu mubona babyanze nge nago ndi new generation maze imyaka myinshi muri uyu muziki nabaye muri label ya Oda Paccy nabayeho nkora umuziki wanjye ngeraho mvuga ati ngiye kwinjira muri hip hop kugonje nandika kuri muri industry kandi nari umuririmbyi bro uri kumva wallahi sha nesa nawe bagiye bagutega abagabo abagabo nezu umva mbabwire njewe mbana na beat kira nago nabihisha uri kumva banteza umugabo ampa amafaranga ngo arashaka kunkurana kanjyana umugabo akajya mbwira ngo muhutu video twanjye nambaye ubusa uri kumva agasanga ngende ikenge urumva mani koze ibintu urumva ibaza ahantu nahungishije umwana wanjye muzabaze muri industry mubaze ngo muza ahantu nesaba uyu munsi mba ndi Musanze ejo mba ndi Gisenyi ejo mba ndi Kacyiru nago nabwira umuntu ngo mbahanga oya urumva mani uva nk'ibyo ubugambanyi hahandi bagufata bagutumaho n'abantu bo mu cyaro wokaje ubone niga yo mu cyaro iri kukwihamagarishwa ngirashaka gukora indirimbo kandi target ari ukukuzanira ibintu aho ari ukugufata utu video uri kubyumva two kubahira urumva kugira ngo mbayeho nese utampa shongo nyigemo uri kwibaza icyo kintu ejo bundi simbo ya campaign mwigeze mumbona muri campaign ntibatwayemo abantu bose kuki mu kucya ko kantu mutagatekereza ngo muvuga ate se kuki hari abantu tutabona uwo yago mwigeze mumubona muri campaign kandi yari kandi bari kuvuga ko ibimoje byamwishe ubwo ibimoje bano banigabanga this is what I'm saying no niyo bosco so munaniyo bosco buna mwibimoje
nicyari ubu ngo mana ariko muzi ibase ko inosese bije mwatangi nakomeza kugambira kugira ngo bya imani babari korosaho babena no kutwita niyo tuzuze ubu se na dore imbogo yazizikira egora egora abantu bamaze gukubira cha phone giye kunzi mana ubwo mwebwe muzi abantu bamaze gupfa muri industry mesha phone giye kunzi mana ariko ibintu ndese avuga n'umuntu ndikuba bisa nk'ibyo navuze mana ino bore irimo bugome irimo bugome nimukabona abaniga bazaba kusetsa wa mutipe muzaza mubona za afita service twa mana abaniga n'abagome aho inama nabagira gusangira n'umuniga muri showbiz n'ugasigikirawe cyawe hasi n'ugasigikwa cyawe hasi by'umwihariko ko ibyawe bijyanye zoga turazireka nibyo bimogi bavuga bamwe twarabiruha gasi nababesha turabireka kugira batazadushyirisha muri gereza uri kumva kubera ko tuzi ko isaha n'isaha baba bashaka ibyagufungisha baba bashaka kuguteza so uri kumva hano muri industry yamaze gupfa abantu benshi ku buryo mwebwe twicaye tukababwira ukuri kuri deeply nago mwebwe mwabwira kandi none ikintu kitwa nuko abo bantu babikora nibo muhereza intebe nibo mwahaye intebe bazicayeho abandi ngo babatega n'amadrugs aho abandi babatega amadrugs oyi ntibara gusura iwawe yagusura kazana ibyo bajya kabitereka iwawe ku buryo agenda kubwira ngo runaka fitenga ngo bajya hanaha bakaza bakasanga birahari akabitereka yayihamagaye ariko yayihamagaye uri ku hano harimo ibintu byinshi nibazajya bavuga ngo abantu banywa ibiyobyabwenge mwebwe nyine nk'abanyarwanda muzajya mwicara mu byumve gutyo babibahaye ariko akenshi naga ariko kuri nimubona begeze umuntu inyuma cyane mujye mumenya ko hari impamvu ikibazo kiba gihari ababitsa amabanga baba baramukoreye ibyo bintu abakamunanirwa urumva si ibintu byinshi ese mureke mbabaza akabazo k'amatsiko ukuntu umuziki wacu wari umeze umwaka ushize ni kumeze ubu ngubu ndakarekarekarekarekareka ahubwo se wabuze yaha uri kujya cyangwa uri kujya hejuru uye hasi ku rwego rwo hejuru ku buryo bahaye intebe abandi n'ibandi n'abandi n'abandi ego ko kwiye papier pici jorari he abo bareme bamwe baranabatekera bakagenda kugira ngo bavemo oya wewe umva ahubwo neza ari abandi bana bakoraga mu itsinda ryitwaga Skunk Nation kera abo bana ba plan bakubwira ko batazi ibyababaye bakubwira ko batazi kerekana niba munabakunda nimwigire ku macane yabo mubasure man hano umva aha nta n'umuntu dutegereje kuzadufasha uri kumva mani nge birambabaze yo ndikona muhereza ababani nebe mubavuga neza mubasingiza mba numva navuza nk'induru nge nagezeho nandikira Emmy 3D Emmy nyawe ndamwandikira ngira ngo Emmy ibi bintu bizarangira mbibwiye perezida Paul Kagame izina ry'Imana nge mubonye nabimubwira nubwo mwakomeza kujya mubyicarira nzabivuga oya Nessa nukuri hari igihe umuntu aba akeneye kuvuga ibintu ngo bijye hanze bayibaze nk'ubwo buzima nge baradushima mubaze minisita ko ntaririye mu maso ye ngaturika nkarira ndamubwira ni mbabarira muzadukorera ingando zo kubanza mukatwigisha icyo umuntu ari cyo kuko ntago turakimenya uri kumva ndi umuntu wo guhaguruka nkagenda nkajya muri minisiteri kurira abahanzi n'abanyamakuru bose bo mu Rwanda bose barufate bashyire mu modoka bajyane babamarane nge minisita ndamubwira ni nge ikintu nagusaba ntago nagusaba ngo mumfashe mu muziki wanjye ni mudufate mutujyane mu ngando cyako zingando zo zira tumara iminsi cyangwa bafata umwanzuro bavuge nkuko covid yaje bavuga ati dufunze uyu muziki ibintu bitangire bushyashya ntabwo ngo yagonga arabesha ubu ntimwumvise ibintu yagoye yanyuzemo yagonga yagonga
agabecha ntabwo bashaka kuvuga nyine baravuga bakicitekera ariko nabo ndibaze bavuge ibintu birangire neza sibyo sha ibara biri too much man nukuri ibintu biri too much ibintu biri too much abantu bazi wowe godfather vayo hano ko wakoze advocacy ibi byose kutakoze advocacy y'ibigibi naza tubwire reka nkubwire ndi waruri he kari we umuntu ukora advocacy umva nkubwire ikintu kimwe ugomba kumenya urimo kunyumva kuva ejo bundi bivuga ngo kuba nakoze advocacy urimo kunyumva uyu munsi ntabwo ingaruka zabyo ubibona ntabwo narezinze my voice kwamagana ibintu abantu binjira uyu munsi zivuga ko ninjira mu miryango y'abantu se ntabwo narezinze ntabwo ndakubaza sinarezinzwe ijwi ryamagana abantu binjira mu miryango ikibazo cya DBN singe wakizanye hano hanze cyararangiye se buretse gato ego kigikomeje buretse gato ndeka uvuge ntabwo ngiyewe ndi mu bantu bamaganye ibyakorerwaga Medi ikibazo cy'uyu mugabo uyu w'ibyiri kuvuga none abantu uribuka buretse gato kumva none gutyo buretse gato none ko yagowa mugize umusazi ukawumva ikibazo cyo kiri serie what did you plan to do ndagakeye buretse gato wone shema mute your mic vangire nani no brena ndi kukubaza wibagiwe fata ku mavuta atwitinga agenda kuri platform za ambwira ngo godfather ngo I'm coming for you urabyibuka urabyibuka ntiyabyanditse ndifite ama screenshot so rero kuri kibazo cyayago urabizi ko navuze ko ntazongera kukivugaho kandi impamvu urayizi tuzabivugaho twe turahari ntacyo ibyo nta kibazo abana benshi bararenganye ukaze nkubwire no brena urimo kumva iki kibazo zishobora kugishyira amaboko yazo kandi zikakirangiza bro ikibazo cyamaze kurenga showbiz nako iki kibazo cyamaze kurenga showbiz ngo yabera cyari showbiz kuko ntago byarangiye ibintu biri nesa ntago nesa sandaye nesa urumva ukuntu avuze ibintu warubizi ariko nabikekaga nafite zakwi ibintu byabayeho nabikekaga naburaga umuntu ukomfirima nesa bite nisanda kuba mbere nibyo nashaka kubaza kuri jura ariko kuva zitekereke muri uyu muziki uzi ko mu minsi yabagaho abanyamakuru bitwa cyangwa zitaraza hari ikintu bitaga giti gusa nk'umitezo gatoya kuko hafite amayikoreto yo gufungura umusozi twagiraga ikintu bitaga giti nibyo nashaka kubaza na kuri jura reka nkikubaze twagiraga ibyitwaga giti giti nibyo wakomojeho gatoya abantu bari muri industry barabizi bazi giti icyo bisobanuye nesa igihe cya giti n'igihe cy'uyu munsi aho hajemo uru rwango wakomeje kuvuga bariya bantu nesa igihe cya giti ubungubu uravuga ko byamaze kurenga icya giti kugeza aho abantu bashobora kwamburana abandi ubuzima niba numvise neza ni giti yakuze irenga kuba ya giti twari tuzi bigera aho umuntu ashobora kwifuza kwamura undi ubuzima please mbabarira umfashe hanyuma umbwire ingaruka Godfather wikigira nkaho baretse gato Godfather please ako Godfather wabayute umwana amaze kuvuga ibintu byose hano kuri imeza none muramamaza ngo ni giti se wigize uyumva hari ikintu utari kumva ahantu yaraye yimuka ntabwo ibyo nabyo hari ikintu utari kumva icyo utari ahubwo ni wowe utari kumva ibintu byose ntabwo amaze kubivuga amaze kuvuga amajoro yabyaye kubyara ari ibibazo ntabwo ibyo bintu wabyumvishe ubu we ntabwo uri umuntu mukuru giti wizana amafaranga ibyo byararenze hari ikintu utari kumva bro ntari kumva wamanje se kumva we ko yanyumvisha wakwihanganye gato
Nesa ibyo ndi kuvuga ushobora kuri kubyumva rata. Ibyo ndi kuvuga urabona iyo amasaha nujya kureba abantu bari muri iki. Banini bakica bagakiza reka bivuge gutyo impamvu nsubiye inyuma kuko nesa amazi igihe kirekire muri industry igihe cya giti umuntu yarazaga bakamushinja giti bikarangira indirimbo ze ntizikinwe kuko atabonye gukiti ariko ntabwo byagize ko aho umuntu yishyura n'amafaranga nkuko nesa bivuze akishyura 100,000 nabye ariko umunyamakuru akayamusubiza yenumiwe kumva ko umuntu ageraho azana urwango ku buryo n'amafaranga akavuga ati ngo nufata amafaranga yawe ngutuzigira tukira ibihangano byawe byari byamaze kurenga gukasa ibihangano ahubwo harimo urwango rukabije ndetse sinzi niba wanyumvishe sister ubwo wansubiza ntekereza ko wanyumvishe neza wanyumvishe no kuvuga ngo nta n'ikibazo noneho cy'amafaranga kikiri muri showbiz mbabwiza ukuri abo banyamakuru nabo mwumva n'agatsiko kari muri ka gatsiko bari kuvuga nabo barakoreshwa uri kumva n'abantu njyewe iyo mbibonye nkabona neza na bafite ahantu bajya gukura ibyo bintu uri kumva aho hantu bajya gukura ibyo bintu nibo babategeka bo kwica nabo gukiza utemera kwinjira muri abo cyangwa ugakorana nabo igihe kingana runaka then ese nukubera iki mwabo mubona kera ko kera habagaho indirimbo yarahitingaga igahitinga n'ubu ngubu turacyazumva hasigaye hari indirimbo zihitinga umunsi umwe namwe mu bitekerezo nk'abantu bakuru mwibaza ikintu cyahindutse ahubwo none hisama muri industry yo kunabivuga neza muri industry hinjiyemo ibintu by'ibitambo muri industry hinjiyemo nyine ibyo bintu by'amarozi ku buryo utabasha kwinjira muri icyo gikundi bamupangira uburyo bwari bwo bwose agomba gupfa ndetse nono ikintu cyerekeranye n'impano kuvuga ngo ushobora kuba ufite impano ngo hari ikintu barusha irutiye abagenzi bawe icyo cyo noneho urakizira birenze abantu b'impano nibo abantu baratangiye uwitwa ngiye kwa kubitatara umunani nziza mu Rwanda barazizimije uwitwa andiba umuntu ari he PC Jory gisa kinganzo sinzi ibyo bamuhaye sinzi byamuhaye gisa generation even n'umuhanzi wanjye Victor Kotra nasanze baramunetralije na Banasoni anahagarara hari abakavuga ngo twaramurangije bakabyivugira ubwabo ariyo ni yagiye here kuwundi yewe ariyo ni wewe uyu kuba bamuriye amaturu bajugunya indu amwita Nesa wanjye hano baragutabura na mikino bro ibintu bibari bibiri ni ukuvuga ngo ibintu byarenze kuko amafaranga yafite none se niba babona amafaranga yo gushora ku muntu ngo bamugereho ubwo uri kumva badafite amafaranga menshi ahubwo wenda Nesa reka mvuge gatoya wenda iyo social gusanga uyizi bavuze ko ibintu bya giti ngiye sinyamakana giti ariko uretse ko ngiye nzifata cyane nazifataga igihe nazihabwaga cyane ko ngiye ndi mu bantu bafataga ayo mafaranga pe ntabwo ngiye nabihakana ndetse nanafashaga n'abahanzi kuba bayatanga ntabwo nabihakana kuvuga ngo ayo mafaranga atangwa ariko urumva nka Knowless twarakoranaga navuga rero Knowless tugiye gusohora indirimbo mama ngiye mwita mama ndanamukunda cyane none nkamubwira nti tugiye gusohora indirimbo ariko indirimbo dukeneye bije byuza yuminka 500 tukareba tukavuga ati wenda kuri Radio 1 turafata abanyamakuru batatu wenda turabohereza aya n'aya TV 1 tujye kuri nyine amaradiyo yose tukavuga ati tugiye kuyapangira 1000 aya n'ayo navuga ni mama twakoze akazi kacu mana twakicara natwe twicaye mu kabo cyo hajyaga akabari kitwaga ngo kitwaga gute hari akabari kabaga hano hari ka Fuse Zone mu mujyi kari ruguru y'umuhanda hari abubatse umujyi wa Kigali hari akabari kabaga sinuka kuntu kitwaga niho twakunda kwicara buri nimugoroba tureba uko akazi kacu kagenze akowe mu mafaranga tukabikora nkanazengukana mu modoka hakaba n'igihe
umunyamakuru ashaka ko amusuhuza yavuga ngo amafaranga sinyakeneye nore saba ati oya John kugyanga dukine yavuye aya kwera ari wo yakura abantu twakoranaga n'icyo gihe rero amafaranga njyewe nanjye tukabikora gutyo nkabanzi kuri bumpembe ayanjye ku ruhande iyo ni business kurumva niba ushoye ugomba no kunguka tuvugishe kuri namwe muri abantu b'abagabo muri abantu bakuze niba washoye umuziki ukavuga uti nishyuye producer nishyuye wenda video nishyuye imyenda nambaye nishyuye amatike n'ibiki ukeneye nuko ibyo bintu byawe wakoze bimenyekana rero kugira ngo ibyo bintu bibeho bimenyekane bibe nyine ibyo wakoze bitandukane n'ibyo abandi bakoze ibyo byumvikane cyane nuko ugomba kugira ikintu utanga rero niyo mpamvu habaho babake John aba patikope abo ba hari ubu ngubu ndawundi ugizwe mu ino minsi bamuyoboke abo ba David bahingana bagomba kumenya ngo ni bande bantu ducaho kugira ngo ibintu byacu bigere kure ahubwo turwanye iby'abandi ari nacyo kintu ngiye kwabwira urwango ruri mu muziki ko twebwe nziko twajyaga twishyurwa kugira ngo tuzimye uwo Medi ngaje mvuga ngo Medi ahanganye na DBN twebwe twishyurwa kugira ngo tuzimye Medi DBN azamuke twarabikoraga mukishyurwa nande na timu ya DBN ntabwo ndivugiye ariyo ariko irahari tukavuga tuti nange ubwanye nkavuga nti ntabwo ndi butume ariyo ni cyangwa bwiza sorry bwiza niwe turi kwara mu ino minsi cyangwa se Norris cyangwa se Young Grace bari buzima agira undi mukobwa uzamura gatwe nkavuga nti aba bakobwa banjye batatu ngomba kumekinga ashobora kuba bazamutse Urban Boys mubona mubabaze barabiza ubwo bo babwira n'uwagize umwe muzana yabivugira cya twarakoranaga ariko bakaba bizi ko ndi team Dream Boys nta kintu bagomba kunzanaho kitari icya Dream Boys twe twarubatse akantu kacu twaba tuzi Urban Boys Dream Boys Urban Boys yabaga ifite undi musore witwaga ngo ni Viti numva mutamuzi uwitwa Viti na Zizu Zizu Arpacino we muramuzi nande barafite abantu batatu bo noneho twebwe twa dufite patcope nanjye ariko twebwe tuzamura Dream Boys kugeza igihe cya Dream Boys muyizi kugeza itandukanye yabaga ari njyewe na patcope kugeza ubwo muyoboke mubwira ni bro ko mbona se bimeze gutya wadufatiye bano bahungu tuzatuguhemba ya naze abibabwire icyo gihe yaje kuba kuri Voice of Africa kugira ngo tubashe kubaha nawe nta icyo gihe twebwe twavuga ati tuzatuguhaya ngaya ariko va kuri bantu batipe bitwa Urban Boys uze kuri Dream Boys naze yibeshya bihakane njye mbakora website ya mbere ko njye n'ubu mpaye umwe wese ushaka njye muzi gukora amakode website mpita nyikora nani saba bisaba gukora website mbakora website yabo icyo gihe yitwa staffforum.com yo kugitambuka y'ikiganiro cyabo live ariyo radio ya mbere na RBA mubona icyo gihe kiri Lauren Four idafite website yatambuka y'ibiboro byabo live ahubwo njyewe ndayibakorera icyo gihe nari narinjiye mu muziki nari maze kwenda indirimbo eshatu Lick Lick niwe wari producer wanjye official n'umwe mutipe witwa DJ B na nyakwigenda witwa Frank maze uko izo ndirimbo nkora album Dream Boys twarakoranye Nuzenya Tuff Gang turakorana icyo gihe najyaga nkinwa indirimbo zanjye kuri Contact FM na Flash FM ko muzega kuri sinema mu muzi ni Grand Frère wanjye ariko kwa Vie sinema mu muzi muzega kuri akwibwana byitwa ngo yarabaje iki ubu ngo asiga kwa kuri Radio 1 no icyo muri iyo myaka za sinuka MC Mane nize kuba nano Nuzenya Dadido Maximo twize kujya mu Ibori mu nzi cyaje bari gucyura impunzi zavuga Tanzania zikeneye ubufasha cyo gihe Rafiki twayigaga mu wa gatandatu njyewe nibwo nagiye mu wa mbere na Barioni mu bantu bazwi imari yarimo Arioni nanjye mu bantu twiganye Rafiki yiga mu wa gatandatu secondaire ayisoje tujya ku ishuri yigagaho tujya gutangira we agiye gusoza dutangira gutyo nyuma baza kubona njyewe nari umusazi nakuze pe ndi umusazi ari mashini narayigishije abana twiganye bose babwira ko nigishaga informatique guhera mu wa mbere kujya mu wa kabiri nishaga informatike mwarimu akavuga ati John ndagiye wigishe abana ndabizi kubona ntabwo waburamo n'ubundi abo twiganye niba barimo bazamura akatoki babibabwire njye narigishaga informatike
Okay, Johnny. Tutuvuye iyo hirya no Brenda wabonye cyane kubwiraga kugira ngo dusubire tuve inyuma kuri giti. Noneho tuze tuzamuka. Ndabwira impamvu za giti nakubwiraga rero giti twarayejya gato. Yes, ndabyumva. Iyo giti wewe wumva ko yari kwiye. Nizo ngaruka z'uyu munsi kuko ntabwo ari ntazo ko Kamaze kwisobanura uvuga ko ari gupromoting ibyo bihangano radio zigomba gukina uretse gato abanyamakuru bagomba guregana iyo turi kureba imva n'imvano y'ikibazo hano byavuye niba radio zakabaye zisupportinga cyangwa abanyamakuru bakabaye basupportinga ibihangano by'abahanzi urimo kunyumva uramama se ngo ndabyumva tarani cyangwa ndaje nkubaze ihangane gato wowe ukaba utubwiye ko byari ngombwa mwarabifashe nk'umuco ko ibihangano umuhanzi wakoze igihangano kandi inshingano z'umunyamakuru ari ugufasha ibihangano abanyamakuru bagomba kubipromotinga cyangwa kubicurangira abaturage bikaba ngombwa ko uyu muhanzi atanga ariko kugira ngo ibihangano bye bikinwe uretse gato kanze gatoya bivuze ngo ntabwo hacurangagwa ibihangano bifite umwimerere cyangwa bikwiye hacurangagwa ibihangano byishyuriwe reka nkubite akantu gatoya ibyo birahagije ibyo umbwiye abantu bamaze kubyumva reka ngo nange umubwire ufite indirimbo nziza ntago yaburaga kuzamuka mu Rwanda ubu biragoye umva bro umuntu aho ufite indirimbo nziza yakirangwaga noneho undi muntu reka ngo nk'urugero runamba basa n'ubu ngubu maze kwibwa mu biganiro byinshi bro ninge muntu watangiye ucuranga umuziki Isango Star sinzi bamuyizi ninge muntu wa mbere acuranze indirimbo ya mbere kuri radio Isango Star ninge muntu wa mbere afashe retire ya Sandini Seja retire y'umuntu witwa ngo Ari Sudi retire y'umuntu witwa Mike Karangwa twari tugikorera hano kurira hano hobe ikorera yakoreraga bahita gute Saint Famille munsi yaho hara joke kuri joke ninge muntu navaga ku ishuri nigaga nkagira saa 12 ariko igihe na karusi ishuri nkaza nkakora ngo nirukanwe bigenze gute ibyo ndi kugira nyine bya giti n'impamvu zigomba kubaho njye naza wenda nkaba nacuranga umuhanzi runaka akaba yampa nk'iyumi nka bitanu bityo gihe byabaga ari menshi ubungubu ni nka 25 cyangwa 30 none nkaba afite abarara banjye twirwanaga ba Bulldogue ba Dream Boys ba Jay Polly bande ba The Ben twirwana ku buntu naza nkabakira nirukanwe kubera iki kuri iyo radio ari njye muntu wafashije abantu bose kugira ngo babone amaretire bazamuke mu kazi nirukanwe kubera gukina indirimbo z'abantu batandukanye umuntu witwa Mugabo yarambwiye ati ngo umuntu witwa Kanjoge uramuzi wovuga ngo ngurakira ibi bintu ngo mbwira ngo uyu munsi mufite ishyangahe ndavuga nti natwe icyo mfite amperezi 10,000 barabwira sinzagaruka kuri radio yiwe mani ngo nakina indirimbo za Tuff Gang nigishije muri umuntu witwa Isaac n'ubu aracyakora ku Isango Star nawe umubaje abikubwira witwaga Prof bizeye gushinza ngo yasambanyije umugore ngo w'umupadiri sinuka ibintu byize kuba muri icyo gihe oya ngo umugore we ngo yafashe ngo yateze umupadiri ngo arongora umugore bamuha miliyoni 10 kugira ngo badasira hanze izo story abantu barimo imana wize uwo Prof twarakoranaga njye mbigisha boro itwa BPM mbigisha Vato DJ ari njyewe muntu wabaga ubizi man rero kuvuga ngo izo giti none se bro tuvugisha ukuri umuntu urakuzura umuntu w'umugabo njyewe Knowless ni umuhanzi yakoze indirimbo yishyuye ahantu hose njyewe John iyo radio ntago inyishyura iyo televiziyo ntago inyishyura batangiye kwishyura ubu ngubu kandi ubu ngubu hari abanyamakuru batishyurwa muzi b'abasitari bakora ku mateleviziyo n'amaradiyo ari abasitari batishyurwa n'ubu ngubu bakorera kubera kuvuga ngo ndafasha runaka amembe anyishyure birahari akavuga ati kujya mvuye kuri radio cyangwa mvuye kuri televiziyo nshya nakiyahura cyangwa imena nkakomerera ubuntu barahari mani nimukabona hano mwite ngo n'abasitari bakora ku maradiyo cyangwa amateleviziyo bose abenshi bakorera ubuntu uretse reka mvuge radiyo wavuga ngo ubuntu ntabwo buriho radiyo yitwa Kiss FM irahemba radiyo yitwa Radio One irahemba RBA irahemba izindi zose ushaka amakuru njye ndabikubwiye ushaka amakuru hey John yego ndavuga abantu bashya benshi na nesa yavuga
sha biri gucika sinzira na internet yanje cyangwa ari yawe ariko biri gucika ngendo nti muri kunyumva Jaboy yes neso Kose ni ikibazo cyane. Kumva ariko bitandukanye. Ubu ndikumva mu rusaku none uri guhinda cyane. Bantu none se aba niba yacanye radio ndakora ngiye niba hari ibintu bire electronic bikuri ruhande. Reka mbe mute. Ego, ndi kukwona. John yari yatu. Nesa na mute inze ngaho gira wowe korana mute ture twumve. Ego nayikoze. Ndi kukumva byatari. Wavuga noneho nje. Kuvuga ngo rero ibyo bintu birahari kugeza ubu ngubu ntago nta n'ukuvuga ngo yago yatanagenda ahubwo naho yagiye mumukomeze mumukorera ubuvugizi buhagije kuko naho baramusanga yo kuko bino bintu birimo amafaranga menshi bro babashoye ku buryo utabyumva ibaze nawe abantu bashobora gutanga amafaranga bagatanga amamiliyoni yo kugutegera indege bagatanga amamiliyoni kugira ngo gusa uhitinge ukore nka hiti twe tujye tubona umuntu hano ari gutrendinga kandi hari amafaranga yatanzwe kugira ngo bamutrendingishe bazabone uko bamusubiza inyuma neza rero yago na hari yari byanze bikunze usibye ashobora no kubabwira ko ari hwari atari hwari nge ndabizi kubera ikibazo cyo kuvuga ati nindamuka mvuza ahantu ndi byanyabyo naho barahansanga kuko barapakiye nago wamenya mani bafite imitwe myinshi utakumva uwo niyo Bosco mu mukorera ubuvugizi twebweho ubanza byarakomeye twafashe n'umwanzuro wo kuvuga ati tuzajya tubinyuza mu ndirimba abantu babyumve abantu bumve ko dutabaza sastana nijoro bazagira icyo bakora ariko ibintu bimeze nabi nanubwo ibyo bibazo babavuga nubwo bakomeza kuvuga ngo naze ngo tumusabe imbabazi bamusabe imbabazi bahite bamunangura njyewe nzi abaniga benshi kuri ubu ngubu zino YouTube cyane mubona ntago abaniga bazikoraho ntago ari izabo naba diaspora kenshi bafunguye cano araza akabafite ibihumbi bw'icumi bw'idolari akaza mu Rwanda agashukisha abana bo mu Rwanda akavuga atakira ibihumbi bitanu akagura kamera agakora ibiki akagura mikrofoni wakisubira muri Amerika yamara gusubira icyo agutegeka kora wakica umuntu wakora iki ariko we abona amafaranga yiwe ajya guhemba miliyoni ye ku kwezi nicyo kibazo gihari kuri ubu ngubu bro dukeneye bino iboro leta undi bashyizeho umusoro kuri ubundi ku ma YouTube bino iboro bya YouTube akavuga ngo ko nubundi twishyurwa ku mabanki yo mu Rwanda noneho inyangarwanda wa mugani wa yago ijye kuyafatira hanze tumenye kuki iyo nyangarwanda ijye gufatira amafaranga hanze y'igihugu ko nicyo byo twaza ngo leta nicyo imusaba yo gufata amafaranga ya YouTube ngo tuzatangira kujya tujya kwafata hanze iyo nyangarwanda itashaka guteza imbere igihugu leta imenye ko iki dushaka gufata kuri aya mafaranga ko dufata kuri aya mafaranga mani kuko YouTube ziri kwinjiza amafaranga ngiye ubwanjye navuye kuri YouTube 2020 icyo gihe nahembwaga byibuze ibihumbi bitatu by'idolari ku kwezi byibuza amakeyo nabaga nakubiswe ariko icyo gihe urumva wavuga ngo wenda nkanjye beka niyo nakoraga nayo beka iri bakibana nagaruka ariko beka irakata cyane kwifuza miliyoni ugasangaho ibihumbi 910 ukibaza 90 980,700 akabaza eko banke amafaranga yose bohereje ukayabona icyarimwe ariko ngiye nkavuga nti reka nkorana na banki yo mu Rwanda tu man bambabarire ntabwo mbateje abantu ariko niyo mpamvu abayituba bose noneho na leta izabibona ko abayituba benshi bakoresha eko banke bagakoresha na equity banke kubera iki ayo mabanki nta kibazo afite mu kwiba abanyarwanda rero leta nikurikirana ivuga ati amafaranga yaje aturutse kuri runaka
udafite akazi mu Rwanda yoherejwe na Google aya mafaranga dufite icyacu mukuntu ari kubijya ku nsengero niba mara gutangira ukata aya mafaranga inzangano ziragabanuka muri uno muziki ziragabanuka muri no showbiz ndabizi neza nabo ba boss babandikisha bamenye ngo mfite YouTube itwa ngo Kigali Hit TV amafaranga yifite afite hano bamenye ngo amafaranga kuko bino bavuga ngo arukunyita ngo bakwitubi bagashyira amazina atari yabo ariko se nitubona waje kubikuza kuri banke uyu munsi ku itariki 21 cyangwa 22 ko nibwo YouTube yoweza amafaranga tukabona nibwo wohereje nibwo uje kubikuza ni gute tutamenya se ko ukorana na Google no nitubona wabikuje kabiri gatatu mu mezi atatu urabikuje amafaranga aje yoherejwe na Google ni gute ribangwa se leta yabura ukuntu imenya ko imuntu akorana n'iyi boro leta nishyire imisoro igabanya amafaranga ava muri social media nitangiye gukora ibyo bintu kabikurikirana inzangano ziragabanuka ariko murezi araza amafaranga yose barayamuhaye afashemo ayo kwishyura abantu bagiye gusebya undi kugira ngo abone contest rano rigiye kumwishyurira man umuntu witwa yago oya yago sabe content ze zaburi gihe nuzo abantu baze uziko wajya ngo igihugu cyacu gifite ikibazo ku buryo abantu bari mu bibazo gusa nta muntu arajyayo uvuga neza u Rwanda ajya avuga ati nahuye nibaza ibi nibi bansambanyije ku ngufu imbwa yarandongoye ibi nta muntu urajya yavuga ngo u Rwanda rwafashije ibi ngibi habaye abagore yabwo yavuze ati habaye abagore bahora barirangaga abagabo barabakubise nyine hari abanyarwanda bazi ingo zose zo mu Rwanda hari abanyarwanda bakunze content amahirwe Godfather umfashe sindi kugusaba ngo wenda cyangwa utegeke umfashe ndabizi ko ajye mugakundika ba Buriane na ba Jihad na bashuti banje ndabakunda ariko akugakundika wagiye mbere kwa gaciro ubanze utekeze n'ibindi ubuvuga abantu bantu kuko batatwe kiza cy'u Rwanda bari kutwereka bagiye ibintu bigenda nabi gusa ke John uranyumva ndi kumvikana yego bro ndi kukumva ndi kukumva ureke gato reka nkubwire gusubira amagambo mu kanwa urimo kunyumva kiriya kibazo ugera ujye kureba ikiganiro yago yakoze Godfather wisanze muri ibintu utazi iyo biva n'iyo bishya ni kandi byo ndikubwira nyine wisanzemo tega amatwi nakoze ibyo biriya bintu by'ubuvugizi nakoraga nakoze ubuvugizi nk'ibisanzwe kuko nsanzwe mbikorera nabukoreraga abandi urimo kunyumva There is nobody. Ushobora kunzana umwana uvuga ngo agiye kunkora inde nkorana naraga kundi kiki ngiye mu dukundi so twumvikana ikintu kimwe rero ntabwo niri na rimwe ushobora kujya mu gakundi k'umuntu ntibishoboka nakoze ubuvugizi bw'uriya mukobwa nkuko nari nsanzwe mbikorera abandi urimo kunyumva ariko ikitakwishe kirakwigisha urimo kunyumva noneho kintu ngushimira mani kuri show ya yago ubwanjye nzi ko no kuya platine abwiye platine ni tuvugana na Godfather tubone ko yatubonera amafaranga kuko nabonye ubuvugizi wakoreye yago habonetse miliyoni 4.4 gutyo ukuntu noneho ngiye gutegura show ya platine ndavugana reka nkuvuge platine avuga ati John kubera yari afite bya bibazo byiwe bya famiye aravuga ati oya ibyo bintu tubereke bari abantu aho kugira ngo bajye kunsenya reka dufate ayo tubonye dutwara ayo ngayo so tukira aho ngaho rero ndabigushimira ko wajya gukora ubuvugizi bwiza kandi bikagira abantu bufasha ariko waretse bakagushimira ubundi wowe uri mu biki oya mushimira umva nkubwire Godfather nubundi haretse gato nkubwire hari abantu nubundi bakunenga icyo ni icyambere nturi bubahagarike n'ugushimira agushimira ntabwo uri umuntu mubi ntabwo ibintu byose wakoze ari bibi cya oya ntabwo yakoze ibintu bibi pe ibyakoze byinshi ni byiza ntihazuku n'uzagihura n'ugushima azajya gushima ntihazuku ne kandi njye ndi kumushima ndagusabira kumushima rero reka bagushimire ndagahambirwe umva nkubwire no Brenna iyo nkoze space nakoze ibyo byiza I end that space mvuze ngo let me thank me
njye ndishimira kuko njye wishimira yumviye ku mutima mo gahabamwe mfata umwanya nkishimira iyo biri ku ndenga abantu bagushimira wewe byo kwa wishimira n'ibireba oya gatfadere katumvikana ikintu katumvikana ikintu niba umuntu aje kagushimira take it nagaru kugira niba umuntu agushimiye bifate nka compliment wi wiza guhangana hano ngo baragushimiye ngo bayi kibuga ibi bintu byo gukora ubuvugizi reka misubire mahanga hano Brenda sibyo urabona kano kagaza nashize hano eh urukabona reba urabona navanye Godfather reka mvugire mahanga nanye nabonye wandi amazina byo byancaze ariko urumvira urabona kano kagaza nashize hano Brenda ahanga hano kuvuga ngo nafashe ibyo nakoze byose urabihanagura ibyo nakoze byose urimo kunyumva no Brenda byagaragayemo ko harimo amakosa yewe n'ubwo vugizi nakoraga bwakomeretsaga abantu benshi urimo kunyumva so twumvikane nta nyungu nta muntu n'umwe wampaye igikeri cyo shimwe muvugire urimo kunyumva ariko ibyo byaje kuvamo nibira wabonye so the thing is nabikoranye umutima mwiza bivamo ibibazo cyangwa bikorwa nabi mumbabarije ntago nzabisubira ukundi abana n'abana babibazi gutanga imbabazi uburetse gato so kavuga nti ntabwo ari njye ngiye n'ukora ibi bintu anybody else can do it akabikora hashaka kundi muntu ukora volontaire y'ibyo bintu abikore kuko nobody paid me uretse umudamu umwe ndatekereza ko even now umudamu umwe warafite ibibazo by'ubutaka so tugende gakera no Brenda ntabwo mvuze ko yanyishyuye mutu byumva nabi she didn't pay me tabazi dore so icyo mvuga ni kimwe n'iki ngiki rero nuko ibi bintu witwa ngo uri gukora ngo byiza urugufa birangira bro oya ishusho yawe igiye ikarangira yose twumvikane gato ihangane ndangiza kano kantu mwabantu mwe rero no Brenda muri iki kibazo nkuko naravuze ko ntazongera kukivugaho kejo nuhura n'urusaku n'uje kuba ahantu hamwe so kuva iki kibazo cyabaho nkuko mwabibonye ejo hakorewemo amakosa menshi muri ibi bintu tuze kubigarukaho uzi no kubigarukaho no Brenda ibintu by'ubuvugizi hagiye hakorerwamo amakosa menshi urukumva n'abo bantu tuze gusubira inyuma tuze kubireba n'abo bantu bavuga ko ubuvugizi n'ubwo buvugizi bukorwa umuntu avuga ko ari gukora ubuvugizi abagiye kureba se wa DBN bakamusindisha ikiganiro bagikoze bavuga ko bari gukora ubuvugizi bari gukorera ubuvugizi umusaza umuhungu we yataye barabeshye babikoze kubw'inda zabo nini ndashaka wumve ndashaka wumve iyi agenda mu ishusho yo gukora ubuvugizi ariyo mpamvu ejo nafashe ririya koti nkaryiyambura nari nambaye rya Godfather ugashyiraho kano kagabo so the thing is tukwita gute no ndacyara aha ngaha ndi muri ntuza apre in semaine nzagaruka amazina yanjye n'ibindi urukumva it's my brother no sekondo aha ngaha ntimwahamagara Godfather so after this week yo kwinfominga abantu muri ibyo byabaye hagizemo cyangwa ntigeze ngambirira urimo kunyumva I choose. I will be back. Ndundi muntu. Ariko kera kintu cy'ubuvugizi kiguha abanzi benshi. Kiba gutandukanye na wa muntu ubwiyambika ubwo buvugiza yego gukora kandi agiye ku yindi mission. Ariyo mpamvu ubona nani Karisa hano no Brenda ashobora kuzana akavuga ko Godfather nisanze muri mu gakundi k'abandi bantu nkorana nabo. Urimo kunyumva? Amabandi. No ntabwo ndi bwita abantu amabandi. Akangiriranya nako gatsiko cyangwa nabo bantu ekutmo buretse gato nange bazamfata noneho babangire abantu bagiye bakoresha interview papa wa DBN na urumva atarama abantu atanabizi buretse gato so kugenda rero ku buryo ariko abantu kemera ko ari n'amabandi ubundi byo birembe ntabwo aya masaha ushobora kumenya ngo ninde uri gukora ubuvugizi bwa nyabwo ninde uri kubikora mu nyungu ze bwite sizo turi kubyumvikana nta buvugizi turi gukora hano twebwe hano turimo turaganira ibibazo bitari ariyo mpamvu ngeze aya masaha ngiye nahisemo ndavuga nti okay niba mu byo nakoze aya masaha nga muri platform hari abantu baje bakavuga ati no dewe wabikozemo wasavingaga umuntu umwe ugasenya undi mwakoresha gubukana cyangwa ukabikora nabi dat wanavuze okay so nabikoraga voluntary reka uyu mwambaro mbe mwiyambuye ngende nkumanika ahantu nzawutiza undi muntu ushobora kuwambara nkora ibindi biganiro bisanzwe n'ubundi ntabwo ndi mesiya sinjye waje gucungura abantu
niwe waje we yarafite mission yararo nge nta mission ndiho so kejoni rero untandukanye n'umuntu wari we wese usubira inyuma untandukanye mu ntandukanye n'umuntu wari we wese Godfather ndumufunga mutwe ku buryo nta muntu ushobora kunza raho no sense yavuga ngo kora ibindi bidakunda kugirira gutyo no way thank you nabikunze Godfather nabikunze ko manje guhera ko nawe I'm a woman. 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 I'm a kuri filimi yiwe mani bro ni ngubwira ngo abantu abafite ubugome mu mutwe umuntu abwira ngo ngiye ngo nahere kuri twasanga ngiye kuri miliyari umurezi yamfashe mani yaraje amzana filimi yitwa ngo wrong cut bamwita bamporiki ubugome mwumve kuno mani kuriyo nanjye bwanjye nageze bavuga ni mfite nk'icyuma nakimutera nkamujoboramo cyangwa nanamuroga mugani mfite ubwo bushobozi njewe mani hanze ni filimi yiwe ariko n'undi muntu yitwa ngo wirindahiro yitwa ronkati gisohoka barayizana barambwira ngo ni babane rya masede 30 baranazinzanizo cede ziri vierge nangira kubaninga cede ya mbere ya kabiri ya gatatu je kuri cede ya gatano nagiye kubona mbona hinjira police 8 iwanje kukazaho nakoreraga nyibaninga ngiye kubona hinjira police baraza batwori gucuza filme bitemewe ndabanziye se kandi bitemewe basanga maze kubaninga ezirindwi ya munani rimo batizi filimi ekatebor izibose kuno sedi baraza bro kujya mwumve ubugome bw'abantu banyarwanda bano man abanyarwanda bafite ubugome bro none nge ibaze 2010 hafi imyaka 14 ndashyeka ibaze icyo kintu manyibitse mu mutwe man umuntu baraza baranjyana barebye asanga ndi kubaninga iyo filimi itwa Ronkoti ndagenda njya mufungirwa mu gereza ya Kicukiro iyo iriya brigade ya Kicukiro hano hafi yo kuba Yehova nahafungiwe hafi ukwezi n'iminsi ndabaza se mukeneye iki kujya mfungurwe ngo dukeneye amafaranga ya filimi twashoye angahe se banca abafana bwa ntayo mfite natanze 1600 tunafite kuri konte y'urwego banke urwego najyaga mbitsa buri munsi 1000 ngenda byibuka ko nize kwa amafaranga nkajya mbitsa none amafaranga nafite anshiranye nkajya mbitsa buri munsi uko mvuye mu kazi avuga ni 1000 ngiye nyibitsa boss wanje muri go afataye nanjye mbitsa banke bonda nabuye ngo nakwese nakamera nari ndayibuka yari ifite ishusho rimwe nziza rigezweho ukuntu nareguze 300 ndayitanga mbaheza 400 niyo kamera 300 biwa 700 ariko nge mbara 600 ukwera yari yarashizemo uwo bamporiki w'umugome man hari umukobwa w'umuhanzi kazi ntavuga ufite ubu yamaze kubaka urugo no mama nkunda cyane nubaha cyane twagiye tujyana yagiye kumusambanya man naguma mu modoka y'uwo muhanzi kazi kumutuko yari yaramuguriye akabusambanya makumusambanya akam nkaza akansuza tukagenda uwo mu akameza nk'umbi nk'icumi nka veni rimwe na rimwe bamore cyo kirumaze kubaka inzu zaho gatsati wagabaga gutyo kuntu ariko ubugome bwabo banyarwanda man bamugani ngo muvumo wanyakura gukurikirana niko njyarumva abanyarwanda bavuga warabizi neza aziko narundi rwango mfitanye nawe nurwo ngurwo ubaza umuntu urwaye filimi agaba ati mbanengira filimi 40 ingahe ngiye kuzitanga hana agacya sana police ngo tubonye umuntu uri kuzicuruza grand frère arabizi muzega kurasa amajoro narayemo hariya na waramfasha kugira ngo mvemo arabizi ntango udufaranga nafite kuri konte noneho namwe mwibaze 2010 uri umwana mwana cyo gihe nafite imyaka mike pe na haburaga umwaka ngo ndangize secondaire abantu bajya ngo ndakuze ngo ni cyo gihe nari nkiri muto nkiri umunyeshuri ahubwo natangiye akazi mbere sinzi namubyibuka Flash FM igikorera Centenary House nibwo ari kijyayo Centenary House cyuzura hano bita ngo kuri yari y'abanyagaturiki etage Centenary House sinzi uko bayita kuri ubu ngubu no njyewe Grand Frère yakoreraga menyana nawe n'aba Denis rwa nyakwigendera rwasa niho namenyaniye no Denis no
hari haje ishuri ryigisha informatique ryigisha machine niho grand frère ati John nta mafaranga mfite kuko giye numva nawe yakwakuri radio flash ariko akora no kwa nahane yakoraga hamwe na hamwe no yava udufanga bonye akabatereka mufashe wige mbona kwiga desami biri kungora yatsaga amafaranga menshi niyo mpamvu abaje kuno na ko machine baravuga ati John jya wigisha bano bana informatique mwarimo agasohoka abana twiganye babikubwira urugero runyine rw'umuntu uzwi cyane ni umwana witwa Buzindu Arioni Arioni muzi w'umuhanzikazi nshuti yanjye magara nkunda cyane haryo ndi buriya ninde twiganye uriya muri umuntu wa platini wakoze ubukoresho bundi twa Madiru we yigaga mu wa gatatu twe twiga mu wa mbere bazi ukuntu twe twaturi ariko ubwo bugome bwabo mana abanyarwanda muri abagome kubugeza ubwo ngiye uwo bampora iki namubonye ndavuga nti se icyo yakinaga mu runana ari umustari anakira izo filime ndo mufana wiwe anzanira filime man nubwo mbibonye mba numva kugeza ubwo nanjye ndavuga ni umutipe cyetse ari ngiye badutubiye muri serena mu bintu by'ibirori ndavuga nti cyetse meni nk'ivide nkaze nari mu kubita nko mu mutwe ubugome yankoreye bukanshiramo nanjye nkafungwa ariko nkafungwa nziza ukuri nubwo mbibonye niyo mbonye ifoto yiwe mba numva nta kindi kintu akwiriwetse gupfa namwe mbare amafaranga 3,610 ubu ngubu bifite agaciro kangahe barangiza abantu akaba ngo ubumwe n'ubwiyunge mwiyungana abandi sha nobre ijambo ni ryawe tu gatfada hari umuntu arinzamuye none ndamubuze niba umumanuye turabipfa inde inde umumanu inde witwa nde yitwa Ola umanuro umumanurira iki se nabikubwiye Ola umuhanzikazi se wabanaga na Brian muri covid uretse gato niba ari we yagwa amakuru ya danjari yagajya avuga aya ba jihad na ba Brian nyine n'iki n'iki za systeme najya nkunda kuvugaho cyane Rudatinya uretse gato no brainer ufite ifoto y'umuzungu kandi afite ibindi yemo reba niba ari ko ola kandi kanamuze ubundi gukeka ariko sinzi niba ari we yabanaga na Brian n'undi mukobwa witwa Pretty Queen nabo za sisiteme yakajya bwa nyine izo za ba jihad n'iki ni ubwo niyo nshaka kuvuga murabyumva Robre ni uyu mugore ufite ifoto y'umuzungu reba WhatsApp yawe umubwire niba ari we nawe bro nimukabona tumeze gutya tuba twarababaye niba ngiye ngira ahantu umuntu andoga akandogera mu nzoga nakundaga icyo gihe nangwaga Primus Man nyicikaho urundu nanjye ndwaye mu kabari wayibonye Nobre n'uwo reba dore wantuza yawe no ntabona mu brosi ureba se kwa mfollowinga dore ndesa sinzi niba ukiri hano ndesa babwire hari umwana bakoranaga muri iriya gupe oda pasi yari abasinyishije ari babiri we n'umwana witwa ngo Aruto Aruto nyine n'ufite indirimbo ye y'urukundo yari yakoze patikopa nyufite indi ndirimbo numva ndayikunze ndavuga nti Junior nyakwigendera yababwira ngo yababwira sorry Junior nyakwigendera na oda pasi yababwira ubwe na Nesa nzi ko wenda ashobora kuba abizi naramubwiye nti uyu mwana yakoze indirimbo nziza indirimbo yindi ikurikiraho ndemera kuyishyura na Aruto ubwe mu muhamagara ababwira ko ibyo bintu babizi mbazana kuri mba top chief ko niwe na top chief yatarasenyuka irahari imeze neza ariko icyo gihe yatarasenyuka mbere ya covid bo barabizi Nesa ndi kubona agihari hejuru ababwire njye navuze ni Aruto ndashaka gukora indirimbo ko njyewe nakoraga indirimbo nishyuraga undi muhanzi indirimbo yindi ikurikiraho njye mafaranga yanjye apana kuvuga ngo injuga rero ubona vuga ngo twe ngo ibintu bintu ngo babikoze ngo kubera babana bafa njye nabikora kubera urukundo nkanishyura make yanjye
Hello. Pedro, usen home you think at Convenes. Nessa. Nessa ngo fungura make to funge. Yeah, go ahead. Nge nta bindi bintu byinshi navuga ibyo nshaka kuvuga byari ibyo ngibyo. Icyo nababwira cyo musenye ikibazo muhereye mu mizi kuko ikibazo kiracyahari kugeraho uba warabwiye ubaze nawe aho kandi kiti nta muntu nta kikwereje ibintu biri muri showbiz rero ni ukuvuga ngo icyo nababwira cyo musenye ikibazo muhereye mu mizi nibiba ngombwa mudusabire n'izo ngando zikorwe tumenye ese ikibazo gihari ni ikihe niba ari n'abantu bafitanye n'abandi bibazo babiganire ibibazo bikemuke uko ibibazo byabaye birebire cyane ku buryo kumbwira ngo nge yo mu mgengo yago ngo ari bugande bakavuga ngo yahunze nge kuri nge mbifata nkaho nta umva no guhungira ubwayi mu kigunda ni hano hirya barahamusangana nabi cyane nta namwe batagusanga ni ukuvuga ngo niyo Bosco we nukumutabariza kuko ubwo ngubwo iyo byatangiye gutyo bashaka kumuzimya burundu bakabona aracyashaka kwegura umutwe barawumena nibyo navugaga mwakoze cyane kandi kumpa ijambo Nessa wakoze no nubwo wari tsamaze ibazo kimwe baracyo bitwaje sangumye kizo kugira ngo uze kucyumva neza mfite ngo amayiko ikibazo mbaza hari ukuntu twakomeje kuvuga ngo bariya ntabwo nifuza ko usobanura amazina cyangwa name by name oya ariko se ni hagati y'abahanzi mu bahanzi cyangwa ni hagati y'abahanzi n'aba banyamakuru b'ama YouTube thank you that is my question ari fashe gacho muting hagati n'ukuvuga ngo ni igikundi kimwe ariko bije ubu ngubu kera ntago byahabaga bake John nyine nkuko yabikubwiye kera umuntu nyine yabaga ari yo giti akaba yayitanga bakanafata niyo ndirimbo ye ubu rero byabaye igikundi ni igikundi kinini ku buryo barifata bakiteranya niyo mpamvu yubo niyo bavuze ngo bagiye gufasha umuntu bagiye gupromoting indirimbo barayimanuka bose ku murongo bose uzababona baba promotinze cyane bavuze cyane aribo bari gukina ayo maplanka ni bose muri rusange yaba abahanzi yaba abo ba promoter ya umva benshi ni igikundi kinini abo mubona begeze inyuma n'abatari muri icyo gikundi umuntu mubona utagendana nabo bantu nyine namwe muraza gucishamo amaso nk'abantu bakuru narinze kuvuga byinshi murababona harimo abo bose wumvishe kugera kuyonka n'abagabo naze gucunga murababona bitanu ago twaje ngo nibushango bakuye ngo nuriya turabazi nama kandi buvuge nabo ndabizi ko bumvishe space babimenye niyo Bosco we niba byaragenze gutyo nuko mutabariza kuko ni mureba nabi baramunyerera mukiri mu byo kuvuga ngafite ikibazo baramunyererana nabi cyane Bosco we hubwo singi umva rudatinya niki washaka kuvuga bari ko nakira umuntu ariko se Yesu rudatinya ariko ubwo narinzanye Skype sinza ahantu agiye muranyumva suyuguru gusaba Mike Skype tunayimuhaye areta akurikiraho okay ndabona yaje okay ese niwe Yesu rudatinya Yes, urakoze cyane no brena. Ndabashuje cyane ariko nategereje nayinarushye sana. So anyway, urakoze cyane kumpa umwanya reka mpere ku kibazo kuri title ngewe ndemeranya na yago ibyo yakoze. Ndemeranya nawe. Hano mwaganiriye byinshi kandi nabakurikiye ariko nge ndahera kuri iki kibazo title ndemeranya na yago gusa ikintu tugomba kwitondera no kumugira inama cyangwa se abanyamategeko barimo abi hari mu byo yakora byose bano iki gikundi ya mentioninze n'abandi yavuze ko atavuze hari ibyo abayobozi bashobora kubona ariko bidafite ibimenyetso so
itoteza bamukoreye. So hari ukuntu bakoresha stimulus. Donc akaba yagushinga urushinge cyangwa se igikwasi ariko kugira ngo you know arebe reaction. Donc wowe ukora makosa. Donc nuwa ngo ari giye bashobora gukoresha mu buryo Damien nabano ba mama barimo Chantal so impungenge zabo ngenda byumva cyane bijyanye na politique y'igihugu ashaka kuganisha urubyiruko n'abanyarwanda ariko ikibazo hari donc ikibazo nuko uwakwirengagiza agahinda nakababaro kayago yaba afite ikibazo I'm sorry utabyumva ntago ari ngombwa ko tubyumva kimwe utabyumva kimwe nange ariko yaba afite ikibazo so umuntu baramwicariye my guys baramwicariye baramutsikamira eske murumva umuntu ushaka kugira ngo akubuze umugati how do you think ntibashaka ntibashaka abantu bamwe kubazamuka uzamutse bakaguteragirana urumva akagwa kundi bashaka ko baguteragirana uhera hasi bakakuzimya nkuko mwaze mubivuga bakakuzimya just think about it yago washoboye kuvuga yavugiye benshi ninde utabona ikibazo kirimo ninde utakibona Ben kuntu bamugira Ben wabaye kiragera ceceka ariko birababaje moshe birababaje kandi baza bafite ururimi rwiza bagaragaza ko ari bayinosa bagakora ibyiza hamwe ariko kandi baga you know bakagaragaza ko bakoze ibyiza kuri side imwe ariko kandi bakica bakinshi ingemwe as Yago said na harabo badashaka kubazamu so njyewe ntago najya kure yibigaragara yukuri bo wenda ko ntabikoresha ariko mane reka ndiyo ngihorere gusa ariko ibi bintu birimo politike kandi bintu ntago ari ikintu cyoroshye ukibona ko cyoroshye nawe afite ikibazo mu mutwe kwica ntabwo ari ukuza gufata cya kintu ntabwo ushaka kukivuga bakoresha kubyumva ibyo udashaka kuvuga wishaka kutwira ngo tubyumve utabivuze abantu batumva ibintu bivuge niba bitavugika ntibyumvikana okay kwica ntabwo ari gufata my friends kwica ntabwo ari gufata umuhoro ngo ugende uteme only ushobora kwica umuntu mentally you know ukica abantu urubozo ukamwica mu mutwe agasara akaba yajya no kwiyahura so bashobora gukoresha ingero nyinshi you know so utabyumva njyewe nabaye umunyeshuri mu gihugu nari muri kuri entity ndi mu bantu tudahuje ubwoko so ndabizi neza cyane ibi bintu hari igihe nashaka kuva no mu shuri ngatoroka nkarivaho ngahunga so urumva ko barishima iyo bibaye gutyo ugatoroka va man so anyway ikintu nababwira nuko ibi bintu abafite ubushobozi babihagurukira bakabire bakamurikamo itoroshye murakoze cyane gusa ntimubyirengagize akagahinda kayago ntimukirengagize n'abandi batashoboye kuvuga yabaye ijwi rya bose gusa ikintu bari kumutegana kugira ngo bamukore stimulus akora amakosa n'ubu ngubu urabona ko bari hari byo bari bagaragaza ko yahunze igihugu kugira ngo you know bamushakira amakosa please murakoze cyane ibintu birababaje urakoze cyane noble narizi ko ese nubwo topiki iriho uyu muvandimwe ntabwo narizi ko turi muri rusange cyangwa byamaze kugera muri industry muri rusange oya industry urumva yagone wamenye umuceri
vugisha kuri rero reference niwe kandi urumva ko ibyo yavuze nibyo kandi hari ingero nyinshi cyane so wenda ntago abantu bose bari babiza ariko tugendeye ku byo yatangaje abantu benshi bagiye ngo yagarabe cyariko ntago yabimeshya ko ntago hari n'abandi benshi mfite n'abandi benshi bari kunyandikira badashobora kugira ikintu birwa bavuga ariko man industry toxic abantu bafite ubugome buteye ubwoba man birenze uko bitekereza ubupati ko babitse bingana bite atikope ndamuzi cyane aba cyo mukundira bari busy mu kazi gusa na barabizi ibyo ke John azi na barabizi ibyo ke John azi patikope barabizi okay ariko iyo banese bahagurutse gutya nk'uwo bagatoba bakaza bakavuga ke John akaza agaturika abandi bazavuga ariko ikindi kintu bashije kubona mbere yuko duhereza uyu mujene ijambo Julius ariko na ni yihangaraza kuvuga nyuma ya Patikope ndabona yazamutse no bre reka abanze Julius Patikope ari kwiloadinga nono Patikope Julius yikora kwa management y'abantu ya muranyumva se urakuvuga yes Julius Patikope reka twumve uyu muntu kinashaka kuvuga tuye tugwije ijambo ndashimira no bre na kubwa ibintu ya kubwiye space icyo nshaka kuvuga ngiye ndavuga nihuta ngenda murabona n'ejo wundi muri rero nigize kujya muri Kigali Universe hariya nyine urabona barishyiraga hari VIP kojugere yari ahari ngiye ndi umuntu usanzwe nta n'ubwo ndi umustari nta n'ubwo abantu banzi noneho nari nicaye nari ndi kumwe n'inshuti yanjye no kumwe na mushiki wanjye ikintu cyantangaje umuhungu abantu baratwicaye imbere bari abagabo nyine ubona abakuru bafite ba nyine barushaho kuba bakuze ariko umwe yaribeshya avuga The Ben undi aramusubiza ngo nguri timu The Ben ngo ukaba uri hano imagine abagabo bakuru bafite indi ubona bafite n'amafaranga ngiye ndi umusore ndi umujene nahise mvuga ko muri industry wa mugani tubona harimo ibyo bintu by'inuza by'amashyari no kubyago yavuze mu by'ukuri turi niba ina show business twe turabikurikira abantu ngo baba bakoze jenoside of course ni ibintu bigaragara n'abantu babikoze ariko nyine ye kurengera avuge babataka muri show business ariko n'abantu reka mbabwire umwe nka yemere ne n'undi utabona akagira ishyari koko umuntu wifata akazana nabonye akavideo ejo bundi ngo barimo kwigana ngo The Ben ngayira ariko umuntu kugera amarangamutima kubera n'ibintu bisanzwe nkayemere yaba mugani nk'uriya ngo ni umurungi sabe abantu bose azana buriya imaze kubona ko ikintu ubona najya mvuga ngo yagonga ashaka kuba afite amakosa nari nta muntu ugera amakosa inshuro ebyiri nyine ngo abantu bose bamwange ariko reka mbabwire ibintu mu byigo kabisa murakoze ariko batubeshye na Skype yarahari sinzi aho yagiye Skype yaje ariko se wabamekeje ko ushobora kuri Skype wanyawe bari mwavuganye niwe mwana niwe yarabye ariko ko atari iyi ngire nawe wewe ndi kumvira ijambo irijwe ntago ari ya Skype tu uya ntabwo ari wavugaga mane uyu ni Julius ariko na Skype ntavuga ntago ariko ya ntawe batko pende ndakavuga reko wewe tumwe katwumve Patikope katwumve Patikope murakoze mere ko sasa gatoya nize kwa jayo ndi byamarozi bandoze bino bibo bya showbiz ntanga no yarwa Patikope arabizi mvugana ba Asa mvugana ba Emmy kinege twabanaga mu zuwe nago nize muvuga cyagiye we twarabanaga icyo gihe patwa paravizyo ibintu by'amarosi ya showbiz nababwire ngo reka me mutings kwakire Pati Cope abasa yewe nago yagwa afite ukuri n'undi wese afite ukuri Godfather afite wese afite ukuri sibyo ariko nimukagiye mutazi story sibyo showbiz kano kanya abarimo kuvuga ngo barayikora ntayo bazi that's me they don't know how the showbiz is going on mushake mu recording mushira mu bishaka nta numwe mbere ariko nta numwe ashyishye ikindi gikurikiyeho
iyo muri kuvuga ngo yaguye yavuze yaguye yavugiye benshi kandi ndabizi neza kuba yavuze byavuze n'ukuri bisubiremo n'ukuri ngo team big energy no yavuze ibintu ngomba kuvuga uwari wese kuza mu industry avuga ntayazi Godfather akora ibintu byiza no Ben akoze ibintu byiza dosinga ariko ntabwo ushobora kuza ngo ngiye ku giti cyanjye nka patikope Sabe akora ibintu byiza Irene akora ibintu byiza uresa akora ibintu byiza hari n'abaje ari abafana banjye ku giti cyanjye yo please nagira umvuge kugira mu nda ahita mvaho ngewe nje hano kugira ngo umugembe bwiza kuri sinya nkunda umuntu mwiza ukuri nje kubivuga kubera ko abantu mwese muri hano it's the first time ngenje kuri space ngavuga Brianne akora ibintu ndamuzi neza barakoranye naramukoresheje arankoresha n'umukozi mwiza uwo muri kuvuga nabonye kuri social media mwasaze muvuga ngo Jihad buri wese buri yari kamabwira cyo mu 2020 no nabirangiza wakurikiye tutazanyuze uyu munsi yazibonye hari ukuntu ibintu kimwe umuntu ashobora kubona ikintu akavuga undi ntavuge kandi twese tudafata ibintu kimwe wowe ushobora kubibona ukahita usara cyangwa ukarakara cyangwa ukanarwana undi akabivuga agaceceka noneho hari n'undi ubivuga akaba yanakwiyahura era yo mbiye kuvuga ku social media zarabatwitse mwese wese araza ufite followers 2000 ufite followers 500 cyangwa miliyoni ushaka gusakuza kugira ngo bakire ikintu cyawe ntabwo ari byo ikintu cya mental health man cyo turimo kano kanya abantu bose bazo cyo mu mutwe rero wowe nujya kumbwira ugashaka kuvuga ibintu ugashaka kwereka ko ngo uri kanaka nta numwe ngewe sabirizo cyangwa se mbira ngo mu bantu hano kuri Twitter ndabazi abantu benshi bari hano kuri Twitter ariko mwitonde kuko murimo kwangiza ushaka kubanga urubyiruko cyangwa nabazaza ejo n'abariho bakuru mfite ikibazo mbega mukaza ngo nitwa kanaka ngo nitwa ngo runaka man ugashaka kwangiza umuntu hari umuntu ufite ibibazo bikomeye mwe mutazi kuba turimo kanukana na social media turimo gukoresha mwese murimo mufite abafollowers murimo kuvuga hari abandi bantu bari inyuma biriya hari ababikunda hari n'ababyanga ariko ntabwo ugomba kuza ngo utegeke ngo uvuge ngo ngiye ntabwo mbishaka mwumve Yago mwumve Jihad mwumve Godfather mwumve Noblen ariko ku giti cyanjye nka patikope ntabwo ibyo byose ntabwo ushobora kunekerereza ngewe ntuzanekerereze kuva kuko uko mishaka nimba ubona ko ibikwiye ari ukuvuga ngo kanaka ntabwo ariko ari byiza niko ngomba kubibona icyo nanze ntuzatandukira nanone vuga ngo umuco nyarwanda ugiye kure yawo gusa mbisubiremo hano ubwo nje hano kubera ko nubaha abantu bari kuri space hari Kejon pati gatoya washaka kuvuga ku bintu amarozi ari muri showbiz n'urwangano ruri mu muziki muri showbiz Kejon ndi kuvuga nge aspect Kejon ubyumve n'abandi bose mubyumve Kejon is my big bro muri industry sibyo ikindi cyo kuvuga ngo amarozi n'ibindi byose bro amarozi nyine agari Kejon ni gusa n'abandi bararozwe natwe twararozwe ariko twabinyuzemo kandi tubivamo neza sibyo ikibaje itangaje wakuroze n'uri kurogeshaho cyangwa se n'uri kurogaraho sinzi kuba ivuga akubwira kubonekana kwa wakuroze sinshaka kuvuga amazina sinshaka no kuvuga ngo ni bimwe kugira ngo niteranya n'uyu muntu ariko barabizi neza so mu magambo make rero amarozi warahari mu showbiz da none se media yavuye mu muziki kubera ko kubera ko hari abantu bamvuze neza cyangwa kubera ko yavuye mu muziki kubera ko ashaka kugira ngo afate privacy yiwe
uyu munsi nanjye muri kubona abenshi ngo patikope ngo yarazimye ngo nago ngo kigezweho don't give a shit kejo ari mu bworozi kanukanye n'abandi bari mu bindi hari n'abandi mu bwubase na mu buhinzi buri wese ahitamo mbitamo Kanaka, the Kam Haringa Mazina Chakwabi, and a Patikope, Jendukun, a Patikope, Jum, Bres, and Haji Munuga and Wokanaka, Wanga Patikope, Munakuya, the Kangu subject Kujango, Jewe, Menekan, Tavuka, okay? The Visa Kuberako, Wingi, Govu Jusak, Akajenda Kugi, Akavuga, Simuzi, Susangira. Turana uvuga ngo wenda ntanubwanzi ntanubwaza naho nuye umuntu akavuga kugirango amenyekane uyu munsi bakatamukora space ukavuga ngo kanaka so magamo make rero the kansoze Godfather cyangwa se no brainer Kalisa John niwo wandi kuvuga batatu kubera ko nibo bantu nowadays bari trends cyangwa n'ibyo byose bari kuko Musaza neti wakaisha wako viti kiwazo. Na go showbiz. Misubile muna mwesi mubyumfu. Yuza nye mongo. Kanaka. Ijihugu chacu cy'u Rwanda. Ikintu cyitwa genocide. Murakizi cyabaye. Yakorewe abatutsi muri 94. Iyo bizanyemo. Ukabizanamo muri industry. Ukabizanamo mu kublaga. Ukabizanamo mu kugira. Njyewe. Nimba arimo n'abayobozi simbazi. Ariko. Ntabwo byose tubikunda. Uwo ari wese warimo uri umuyobozi umuntu wese uzatandukira akadushije amateka yacu mabi agomba kuganirwa n'amategeko y'u Rwanda apana yanjye kuri amategeko y'u Rwanda arahari hanyuma cyo dukora the industry cyangwa showbiz tukomeze tuyikore ushobora kuvuga patikope nabi cyangwa ushobora kuvuga Godfather cyangwa kuvuga no brainer cyangwa kejon ariko ntuzatandukire yugomba kuvuga patko harundi rujyana none natanze tuvuga ku bintu yago yavuze tubugo rwango rwano abantu ho mu showbiz sori kwa nkuce mu ijambo uri buku umuntu wangenzo ngo namutanze muri ribu wakweshaga wanda mu Rwanda uramwibuka uramwibuka ko nawe bakwata telefone ukamara amasaha 8 na telefone ufite ukaba John kuki wantanze urabyibuka muri ribu kimihurura abantu bitwa ngo nibade ngo agapipi sinzi ibyo njambona wo ngo nyine ufite n'agapipi nako gapipi bagomba kugaca ako gapipi nyine ntagazi ko abantu bamuzi kandi twe turamuzi urabizi ndi kuvuga kejo you and no brainer cyangwa Godfather hari ibintu twese tuzi hano bibera ku social media icyo nshaka ni kimwe ni ukugira ngo abanyarwanda badakomeza gufata industry ngo bashyire mu mundo rwe uvuga amafuti uvuga amacakubiri hano hari amategeko agenga muri social media biri muri rib biri mu nzego zibishinzwe byose ntabwo tubishaka ngiye ku giti cyanjye ndabyambaganye ariko sinzigera nshyigikira umuntu ushobora gusenya umuryango nyarwanda nakoze njyewe nahisemo kuba mvuye muri showbiz gakeya no brain mujyamo nyine umuntu mushiki wanjye witwa ngo Kemenike urabizi ajya ambwira ati John wagarutse muri ino bintu na Patrick Pagoda mwaba ati wagarutse muri ino bintu kari ibyawe mana ariko urwango rushike muri ino showbiz ni wa nashatse kurogwa mana muri 2020 na kangahe 2010 umuntu witwa Bamori cyakandye amafaranga yaje mana mu 3 ni menshi bro n'ubu ngo byo niyo mbonye ifoto yiwe niyo mbonye ifoto y'imita mpekereza mu 3 ya 2010 nyiri umunyeshuri narizigamiraga nkavuga tuzu faranga tuzamfasha hari jamu mashya gukoresha n'iki arimo na nyoko n'iki n'iki abanza una kodi gasoza nibaza ku muntu amatituzi ni wa undi wari of test bamo uwo nguwo man yaramemukiye mu buzima bwe bwose bushoboka bwose none twajya duhura ngo bona ari kunsekera man
nkahita mvuga ngo mfata nk'ivide man umutwe nkumva urasaze nkumva nafata nk'ivide nkahita nimukoma patwope warabizi hano ugiye twari kumwe na patwope 2017 ngo turi gusezera tumaze kwishimira intsinzi ya muze turi muri Kigali patwope arabizi niwe wamfasha ngo ati John ndakuzura rakaye tuvano tugende patwope cyangwa modoka yiwe turagenda